twashyize kuri dashboard kuko irasobanura ibi bintu neza kandi mu byukuri ni nayo yaduhaye ikintu yatwinspirinze kugira ngo dushobore gukora kino kiganiro uyu munsi. Iri mu Cyongereza, abantu breaking free from mental slavery by Rwandan dictators with David Himbara. Ubigenekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo twibohore uburetwa bwo mu mutwe twashyizwemo n'abanyagitugu. Cyane cyane muri iyi nyandiko Himbara we ababwira Abanyarwanda twagizwe abaretwa n'abavandimwe bacu kugeza amagingo aya ubwo buretwa twashyizwemo butubyarira kuba bwaragiye noneho bukava ku buretwa bwo ku mubiri bujya mu mutwe turagenda turagorama neza ku buryo ubu ari ikibazo kwikuramo ibintu bidakwiye kuba bibaho ibintu bitaba ahandi iwacu ho byahawe intebe. Himbara rero atangira yandika avuga ati Kagame Habyarimana and Kayibanda did not build and sustain their dictatorships. We Rwandans did. Yaba Kagame, yaba Habyarimana, yaba Kayibanda, bose ni abategetsi b'abanyagitugu batigeze mu buzima bwabo bagaragaramo akantu ko gutanga ubwisanzure no kubanisha Abanyarwanda bose muri rusange uko bakabaye. Ahubwo icyo bahuriraho bose bagiye bagira inyungu zo kubaka utuzu no gushaka kuguma ku butegetsi nubwo bamwe bitagiye bibahira. Kuri Kayibanda byararangiye, kuri Habyarimana byararangiye, hasigaye Kagame nawe yarabikoze asigaje kurangira. Bose uko ari batatu ntacyo byabagejejeho. Babiri bagiye ntacyo byabagejejeho, n'uyu nawe uri mu nzira agenda nawe ntacyo bizamugezaho. Ikibazo ni ingaruka bigira ku Banyarwanda. Ariko umuntu yakwibaza hano ikibazo akavuga ati ese aba bagabo aba uko ari batatu ni abanyembaraga bwoko ki? Ni abanyembaraga ku ruhe rwego ku buryo bazana ikibi bakagitamika Abanyarwanda bakagifata bakacyemera bakagishyira mu mitwe yabo icyari kizwi ko ari cyo cyiza kizwi n'Abanyarwanda ukabona byarahindutse icyo kibi nicyo basingiza ko ari cyo cyiza. Ukabona uyu munsi tugera mu Nteko Ishinga Amategeko muri Sena habamo abantu nka ba Evode bavugaga ibintu uko biri bagasobanura ibibazo ukuntu biteye ariko bagafripinga gato gusa cyane ukumva babaye nka ba dictateri barabashyigikiye. Ibyo rero aho ngaho niho Himbara avuga ati yaba Kagame yaba Habyarimana yaba Kayibanda ibyo bitugu byabo ntago bigeze babyubaka ngo babikomeze bigumeho, ntago aribo babiha gukomera no kugumaho, ahubwo twebwe Abanyarwanda tubirebera ni twebwe dutuma bamera kuriya kuko tubishatse tubyemeye tukamenya ko ikibari kibi tukacyamagana ntago Kagame yamera nk'uko ameze uyu munsi. N'abandi bagiye bo nta nubwo nirwa mbavugaho. Dr. Himbara rero akavuga ati hari ibikwiye gukorwa kugira ngo dushobore kugera aho hantu dushobore kwiyambura iki gitugu dushobore kubaho nk'abandi baturage dushobore kubaho opozisiva mu gihugu byibura nk'uko ushobora kubona Uganda cyaguranya hari ari perezida wa National Unity Platform na Museveni akaba hari
bakahakorana ukushobora kubona Afrika naza muri space yacu akavuga ntacyo yikanga akavuga ati Museveni yaratinze ni ikibazo atamakosa yaraje akavuga ati sare igikini yari discipline ibyo ntangi Rwanda bishobora kuvugwa rero Himbara akavuga ati bikugira tuzabigereho tibira dusaba ikiguzi kinini ariko kandi tugomba kubigeraho uko byagenda uko ariko kose kuko icyo dukeneye nuko tugira igihugu kibayeho nk'ibindi bihugu kitabayeho habene igihugu bahinduwe abaretwa n'abayobozi babo kandi ari abavandimwe babo akavuga rero ko hari dushobora kugira imyumvire ari imyumvire avuga Himbara ikubiye mu ngingo icumi dushobora kugira dushobora kwishyiramo dushobora kumubiriza abanyarwanda ikabajyamo bityo abanyarwanda bagashobora gusezerera burundu iyi ngoma izi ngoma z'ibitugu ntizizongere no kurangwa mu Rwanda ingingo ya mbere rero iri mu cyongereza aravuga ngo denounce any Rwandan ruler that won elections by 90% to 100%. Aravuga ati mwamaganire kure umutegetsi utangaza cyavuga ko yatowe n'abaturage ku majwi 90% uwo nta kindi bagamije kudukorera usibye kongera kudusubiza muri ibi bintu by'igitugu n'uburetwa bwo mu mutwe mu ngingo ya kabiri Himbarabwa ngo denounce any ruler that massacred Rwandans abati mwamaganire kure umuntu wari we wese umutegetsi wari we wese wisha abanyarwanda ingingo ya gatatu akavuga ngo denounce any ruler that amended the constitution to cling to power mwamaganire kure uwari we wese umutegetsi uwari we wese uhindura itegeko nshinga kugira ngo agumane ubutegetsi n'uwo kwamaganwa mu ngingo ya kane akavuga ngo denounce any ruler that turned Rwandans refugees ati mwamaganire kure uwari we wese umutegetsi uwari we wese ugira abanyarwanda impunzi mu ngingo ya gatanu akavuga ati denounce any ruler that denied refugees to return home ati nimwamagane mwivuye inyuma kandi kure umutegetsi uwari we wese ubuza impunzi z'abanyarwanda gutaha mu ngingo ya gatandatu akavuga ati reject the tribal mindset that my dictator is better than yours abati mwamaganire kure imyumvire n'imitekerereze mucukubiri imyumvire n'imitekerereze yo kuvuga ya kana ka mama aho avuga ngo uyu impyisi wanyi kurya kurundarunda umuhutu w'umudiktateri n'umututsi w'umudiktateri bose ni abadiktateri kimwe ingaruka ziva mu bikorwa byabo ni zimwe mu ngingo ya karindwi akavuga ngo reach out and mobilize activists outside your own tribe havuga ati muhaguruke mukangurira abantu batarabo mu bwoko bwanyu niba uri umuhutu mobiliza n'abatutsi niba uri umututsi mobiliza n'abahutu iya munani aravuga promote what unifies Rwandans to overcome what disunites us aravuga muteze imbere
cyangwa mwimakaze indangagaciro zishyira zunga abanyarwanda kugira ngo dutsinde ibidutanya. Yacyenda ni confront the injustice suffered by our indigenous people abatwa under all previous regimes. Turwanye rwanya akarengane kakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatwa byakozwe ku ngoma zose zabanje. Yacumana ya nyuma, reach out to the people of DR Congo for their loss in lives and wealth by Kagame's terror since 1996. Twegera abaturage b'abakongomani tubacire bugufi kubw'abantu babo bishwe n'imitungo yabo yanyazwe n'ubutegetsi bw'igitugu bwa Kagame guhera mu 1996. Nibyo niyo myumvire ya Dr. Himbara. Buri wese afite icyo yayivugaho, hari n'uwakongeraho, ariko kubwe aravuga ati iyi niyo myumvire abanyarwanda dukwiye kugira kugira ngo twitandukanye kure cyane n'igitugu ni n'uburetwa n'ububata ubwo mu mutwe twashyizemo n'abanyagitugu bayoboye u Rwanda kuva kuri ba Kayibanda Habyarimana na Kagame wa none. Host rero nyemerere ndekera aha, ahasigaye ibindi turakomeza kugenda dusangira ijambo. Urakoze cyane Maître Rusagara, introduction nziza dukoreye nk'ubisanzwe. Ubwo rero nagira ngo mpe ijambo abadukurikiye mpereye kuri Ruganzu ufite mikro, icyasigaje ni ukuyivanaho myute akatubwira igitekerezo cye ahereye kuri izi ngingo Dr. Professor Himbara yadushyiriyeho kandi nziza cyane. Wenda nanjye ninza kubona umwanya ndibuze kuzivugaho cyangwa tunongereho n'ibindi bitekerezo ko mutirodi. Ruganzu, ijambo ni ryawe. Ndagushimiye cyane Kimake kubw'uyu mwanya kandi no kubw'iki kiganiro wateguye. Ndashimira cyane Profesa David Himbara, ariko simubona ahangaha niba hari simbizi, ariko byari byose yagize ibibazo bya network yifukije. Ntago nabura kumushimira ibyiza aho yifuriza Abanyarwanda, kandi nawe Maître Rusagara nawe ndagushimiye kubwa introduction nziza, kandi nshimira n'Abanyarwanda bakunda amahoro bifuriza iteka kugira ngo bazayagire, kuko turayanyotewe cyane kandi tumaze igihe kinini tuyifuza. Ndabashimira ababyitabira, ababyifuza, abifuza gutera abandi ingabo mu bitugu kugira ngo icyo kintu kizagerweho, ntarenganya na za nzira karengane arizo zifunze nk'uko insanganyamatsiko ivuga iti tuba breaking, kuko niba twebwe tudaboshye ariko tubwiye kubohora, aba ngaba ni nabo dukwiye kwitaho. Urumva kuvura Abanyarwanda muranyihanganira ndabivuga nk'uko mbyumva, nko kuvura abasazi, ariko ntago waba muganga w'abasazi ngo abasazi bareke kugutera amabuye, bareke kugutuka, bareke kugufata mu majosi. Ariko niba ari cyo uharanira kugira ngo abo basazi bavemo ibyo bisazi baba abantu bazima, ni nko kuva, ndumva sinzi niba nabyita nko kuko Abanyarwanda bakwiye kuva ibuzimu bakajya ibuntu. Rero kugira ngo Abanyarwanda bave ubuzimu bajye ubuntu, bazadutuka, bazatubwira ibi bintu bibi, ariko ubuhotse aragaruka akavuga ati niyo atana kwikosora ngo azatubwira ati burya nikosoye, ariko aravuga ati aba bantu burya bari bafite ikintu kizima bavugaga, bari bafite ikintu bashaka kugeza ku Banyarwanda. Ibyo ari byose ndashimira, nari ndagushuhuje ko ibyo ari byose ibintu byanyu birakora,
birakora abantu barakanguka abantu baritabira wa mugani wa Yesu na Yohana Yohana ni wabwiye watumye kuri Yesu baramufunze ababwira ati muzabyende mumumbarize niba ari we koko Yesu aramubwira ati mugende mumubwire ntimunyizira humuka bapfuye barazurwa bakeneye barabwirwa ubutumwa bwiza n'ibirema birakira mugende mumubwire uko mwabibonye nanjye nakubwira ngo ibintu byanyu birakora ntimunyizira humuka n'ibimpamatwi birazibuka ngira ngo nabare abapfuye banabo bazazuka mu byukuri ariko icyangombwa ni uguhozaho kugira ngo tumenye ko abanyarwanda dukwiye kuva muri aya macakubiri kuko ntabwo nibwira ko umuntu ufite amacakubiri aka kanya uri wese ari amahitamo ye uyu afite nk'amahitamo ye iyo ni kamere niko bavuga abanyarwanda kamere kandi ngo ntabwo ikurwa na reka ariko uwagiye akabyumva ahantu nawe agakurikira izindi wa mugani ngo njya numva bamwe bavuga ngo ntibarukurikira izindi uwo yari akwiriye kumva ko uyu munsi ibyo bintu kuko sinumva umuntu wahitamo ibintu bisa bityo kumva yuko agomba kurwana na mugenzi we kwamagana mugenzi we twese turi abanyarwanda mu by'ukuri hari ubwenge dukwiriye gukoresha ikintu cya mbere gusa twagize ikibazo wenda no mugoroba twari twakoze ikiganiro twavugaga yuko bamwe bavuga ko byavuye ku bwami yego hari ikosa ryavuye ku bwami kuko ariko sinaryita ni ikosa kuko umwami ntaho yize umwami yari umuntu wabagutariza utaragiye mu ishuri ngo abwirwe ibintu binibi yakoreshaga ubwenge bwe uko bwa kamere nta n'amategeko yari yanditse yagombaga kubahirizwa ariko wenda habagaho kirazira hakabaho n'ubunyangamugayo ndetse n'ubupfura umuntu yabirengaho akaba yakora amakosa hakabaho no kuba umuntu yakwikanyiza kuva ko komeye kuko nicyo cyubahiro bamuhaga ibyo sinjye mbitindaho cyane ntibivuze kuba amakosa tubigereranyije n'ibyubu ariko abantu b'ubu ngubu duhereye kuri icyo bita twise repubulika za demokarasi ibintu nk'ibyo ni ibintu bigaragara ko atari ibintu bisanzwe byo mu Rwanda cyangwa by'abanyarwanda ahubwo ni ibintu byicaye ku ntebe y'ishuri abantu bagiye gushyirwa ku murongo uzabubakira ibiruta bya bindi bahozemo ahubwo atari ukubiboherwamo no kujya inyuma y'ibiruta byo kuko byanze bikunze abami nabo babaga babi ariko hari icyo barushaga ab'ubu ngubu ntabwo ariwo njye gushima cyane ariko hari igihe mu kinyarwanda tuvuga ngo ibibi birarutana simvuze ngo ibibi aba ari byo tugarura cyangwa ngo turashaka ibyiza by'ukuri tugereranyije n'ibyo twahisemo twe kujya ntabwo ndi bubohwe n'amateka ya Kayibanda Kayibanda wenda nawe burya hari ahantu yaravuye yari ameze nk'umuntu utariga kuko n'igihe cyo kwiga cyari kitaraba igihagije kuko abantu bahora biga Habyarimana yari amaze guteramo imbere mo gatoya ntabwo yari akwiye gukora nk'ibyo yakoze nawe nuko abantu bose baza bakibohera ku bandi noneho tugera kuri nyakubahwa uriya we ukubwira yuko ari harya ubwo umuntu uruta the best kuko aruta abandi bantu noneho wajye kureba noneho kandi noneho ikintu gitangaza nuko muri izi politike baza batubwira yuko ibintu buri munsi iyo bakubwira amahoro njye nabujya mbwira abantu nti aba bantu bacu iyo bavuze amahoro njye mba numva nahuka kuko ibintu biba bikomeye ariko se ubundi ni gute ubundi umuntu aza kumbwira ko njyewe mfite amahoro wabonye mu mutima wanjye ni babandi se bavuga ko ari mu idini ko mvuga babatizwa bakaba kubyarwa ubwa kabiri uwo muntu aba arimo kumbyara ubwa kabiri kugira ngo anyumvishe ibintu bitarimo niba ntafite amahoro ntayo mfite ni njyewe ibizi ahubwo wowe niba wowe uza kunyigisha amahoro wikuri kunyanyigisha kora ikintu gituma anyagira wimbuza umutekano wimbuza amahoro wimbuza kubana na mugenzi wanjye wimbuza kuririra uwapfuye wimbuza gusura uwahunze niba ari umuvandimwe wanjye nubwo ntibaza n'impamvu uwo muntu ahunga ese ubundi urinda no kumbuza kujya kumusura uwahunze ubundi yahunze iki kubera ko yahunze kubera impamvu zawe uravuga uti buriya najyayo kajya kumusura bazabiganira ushaka ko tuzavugana kuri telefone ukuraho abantu ubuvandimwe banyarwanda mureke tuve indi imwe nituve indi imwe nibwo tuzagira igihugu kizima nituve indi imwe niba utanshaka wimbangamira
ushobora kuba mu byawe nanjye nkaba mu byanjye hari igihe ndemura n'abantu mu nyihanganira ubwo mba ntandukira umuntu akambwira ngo njyewe ngo ukoze bino twakwangana mbwire ko kwangana iyo uvuga kwangana ubundi uvuga ibi nkamubwira ariko wowe kuva mu gitondo njye nawe twigeze duhura erega buriya buriya ko tutabonanaga ni nkawe twari twanganye nubwo njye ntari byikoreye mu mutima wanjye ngo numve ko nanze wowe ariko buriya ibintu byo kujya kwikorera umutwaro kubera iki imitwaro dufite abanyarwanda dufite imitwaro bikomeye tugaterwa n'abantu b'umutima mubi tubiterwa n'ababi batatwereka icyerekezo batubwira mu magambo meza ariko wareba mu bikorwa ukabona ari ukuzimu twese tukabajya inyuma kandi tukabikomera amashyi wa mugani wa David Ndare ati noneho ati umunyagitugu wanjye burya ruta uwawe umunyagitugu wo mu bwoko bwanjye aruta uwo mu bwoko bwawe koko mu by'ukuri hari abahutu bahisha abantu muri jenoside ubu muhutu mpisha muri jenoside umuhutu wongera kunyakira reka tugaruke wenda nko kuri rusesa bagina bari ko buriya rimwe na rimwe ni umuntu atanze n'urugero rufatika uriya mwana witwa Karine ni umututsikazi wadabutinzwe na rusesa bagina ni papa we ubu noneho rero Karine azabe nka wa muntu wabwiye umugore wa Rwigara kubera ko yiciwe n'abatutsi bene wabo ati wowe ibanire na Kagame ureke rusesa bagina ibyo ngibyo ni igihango uratatira igihango uwo mututsi nyica jyewe aragapfa ariwe wenyine andeke uwo muhutu unkiza arakabaho nawe aragakira kandi akiza be nge niko navuga niho twaba abanyarwanda nyakuri umuntu nyamuntu ntabwo ngo ari uburebure nta nubwo ari ubunini ahubwo umuntu nyamuntu ni umuntu ufite ubupfura ni umuntu ufite ubunyangamugayo uwo niwe njyewe nanakwita umunyarwanda abandi ni abasenzi umuntu utameze gutyo ni umusenzi ujye mugihanganira hari ibyo mvuga iyo tumaze gusaza hari ibintu iyo umuntu avuga nk'umusaza abasaza bararakara bakavuga ibintu ko barimo abasenzi bukabita abasenzi niba muvuga ko muri space mudatukana ntabwo mba mbatutse ntabwo njye mbatutse ahubwo bakora ibintu bya gisenzi umuntu ntabwo yakora ibintu bya gisenzi ngo umwite umuntu muzima ubu nta munyarwanda umurimo umunyarwanda nuramira u Rwanda umunyarwanda nuwemera kwitanga nka gisa rwigemeje tumaze iminsi tuvuga hariya tugasubiramo abandi ngo baramusuzuguye uriya niwe wari munyarwanda n'ubu ngubu ndacyavuga ngo nta muntu n'umwe urambara inkweto ye iracyahagaze hariya wumva ari umugabo agende ayambare ishyiremo ikirenge natwe tuvuge turamujya inyuma ntabwo rwose njye nta nubwo nirirwa njya kubirwanira ariko niba atari ibyo ngibyo noneho twaterateranye ibitekerezo byacu bikagera ku bye kuko iyo umuntu akubwira ati bagiye kurwana intambara yagiye guhera mu mutara muri parike hataba abantu kugira ngo haze abantu b'abasirikare abagatuza bagenda ariho barwanira nibamara kumva imbaraga noneho bakora imishyikirano bavuge bati bya bindi twajyaga tuvuga mu magambo mutwita utunyenzi mutugira gute ubu noneho mwumve natwe noneho turi iki twa tunyenzi cyane noneho ahasigaye icyo dushaka ntabwo tuje kugira ngo tumarane namwe ahubwo turaje kugira ngo tubane ndibuka indirimbo zaririmbaga ngo muhumure banyarwanda simbateye ndabatabaye ariko noneho hagati aho ngaho hari amabaze bakakubwira bati aba bantu twarabavuze koko ugasanga za propaganda zari zaravuze muri icyo gihe yuko ba bantu bagiye kuza ari babi noneho wareba noneho ubahagarariye nuko yaje n'ibyo byose tukabiha ugaceceka ubuze warenzaho iki ureba ibintu Kagame avuga urwo ni urubanza kandi wenda nkubwira ko ndi inkotanyi nkavuga nti urwo rubanza ruradutsinda runansinda njyewe nta n'uruhare nagize muri ibyo ngibyo ariko kuko nari muri ka gakundi nkavuga ngo urubanza ruradutsinda n'abariya nabo nibemere ko batsinzwe baze twicare hano dusase inzobe tuvugane twicare turebe ikintu cyatugirira akamaro u Rwanda rwacu wa mugani waba aribo bose ni rutoya kera twaravugaga ngo impara imparage ziturusha agaciro ubu noneho nta n'ubwo ziturusha agaciro kuko zanakuribata ntihagiye n'umuntu uvuga kuko hajemo undi muntu w'umucuruzi kandi nawe yaje avuga ati abantu badukangisha yuko inyamaswa zituruta noneho we rwose arafata n'amafaranga ari gutunga abanyarwanda akajya avuga ati nimuze murebe izo nyamaswa ibi bintu sinzi niba bigomba kuzaryara ariko abantu bagomba kubikemura ni twebwe twitwa abanyarwanda buri munyarwanda nahafate ukuboko intambwe imwe yonyine
ndababwiza ukuri ntabwo ibi bintu kugira ngo birangire ntabwo bikeneye intambwe nyinshi. Buri munyarwanda uyu munsi niyo yavuga ngo ndahagaze gusa nta ntambwe nteye ngiye kuyitera akerekana ko igiye kujya imbere. Icyo kintu twaba tugikemuye, ntabwo dukeneye intambwe yose, intambwe ni ndende. Ariko noneho turaboshye nk'uko nisanganyamatsiko nazanye, turaboshye kandi tuboshye mu mutwe, tuboshye mu bitekerezo. Buri wese igira ubwenge, kandi wa mugani baravuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe. None rero njyewe reka mbabwire ibi bintu ari si ntabwo nkeneye kuzavuga ngo ibyo kwa Kayibanda sinkeneye kubyavuga ngo byakabyuka. Nabamaye nka hari umugaragu ngo wanzapfurundi niko byumva araririmba ngo bamubajije ifu n'ihamba atungwe muhamba ngo niwiheruka. Kagame baramubaza bati ibibazo ko abanyarwanda ati genocide se okay, niba ariyo genocide yakemura ibyo bintu nayiterura ishyira hara kuri stade tugende tuyibwire tutewe genocide, dore n'ubuzana ibibazo bihagarike ntabyo dukeneye twarabihaze. Ariko iyo kutubwira amateka muratubohera muri 94, muratubohera nyuma mbere ya 94, kandi ngo turi muri ngo twateye imbere dufite n'icyerekezo. Icyo cyerekezo tuzakivamo, tuzagitangira ryari? Niba tukiri muri 94 tuzakigira, abandi bageze muri 2024, hashize imyaka 30, abandi bamaze kure, twasubiye inyuma imyaka myinshi, abandi noneho ntabwo bigeze basubira inyuma, ahubwo bongeyeho indi 30. Twebwe noneho turacyari na hahandi, noneho n'aya 30 abandi bateye imbere ntabwo barayigeraho. None rero Banyarwanda, umuntu umwe nka Kagame ntabwo ariwe ukwi, cyangwa se na gato, usibye ko nako gatsiko gire burya sinkabara, kuko nako n'abantu yafashe nk'imbohe bakera hari bakamera nka designer, bakavuga bati hari abantu ariko wa mugani ari ibyo mazu yambo ameze nk'ibihuku, nduzi ko ari ibihuku. Ntabwo ariyo dukeneye, dukeneye amahoro, dukeneye imitima yo kungwa. Banyarwanda tukiyunga, dukunga imitima yacu, tukomorana, tukaba amahoro. Icyo ngicyo nicyo bifuriza. Ndumva ntari buvuge ibintu byinshi cyane, n'ikindi twakererewe n'iri joro twarushye cyane. Nabifuriza ko Banyarwanda tugira ibiganiro byiza, tukagumya tuganira, wenda n'ibyo ngombwa nanjye nashobora kugira icyo mvuga mbonye biri ngombwa. Ntabwo ari nde uzi byinshi, ariko mwese ndabifuriza amahoro, nkaba nasohoreza aha ngaha. Murakoze cyane. Urakoze cyane muvandimwe Ruganzu. Iyi subject ni nziza kubera ko iravuga neza exactement uko Abanyarwanda bameze, utiriwe ureba n'iby'Abanyarwanda, uko Abanyarwanda babayeho mu gihugu byonyine, ukareba comportement, uko Abanyarwanda bitwara b'impunzi bari muri ibi bihugu birimo uburenganzira, ukajya kubona ukabona abantu bose baje bahunze bavuga uburyo ingoma ya Kagame yaribishe, ukabona bahuriye muri Denmark bose barimo gufata amakarita ya FPR, barimo batwandikira ko intore zirusha intambwe yaje ikabareba iminota 5 ikagenda, ariko ko byari byiza. Buri wese ubona comportement yawe ubona ari pathetique, ubona ni ikibazo giteye ubwoba. En fait ubuhake mu mitwe y'Abanyarwanda, ubuhake bwabagiye muri DNA. Ufashe umunyarwanda wawe wese, umuhutu, umutwa, mututsi, ukavoma amaraso ye ukareba muri DNA, wasangamo ubuhake. Pare raporo y'umuturage wo muri Tanzania, w'umuganda cyangwa wo muri Congo, kubera ko bo bashobora guhakana, ariko Abanyarwanda byarabananiye. Abanyarwanda ariko ngira ngo n'Abanyarwanda bikigiye, kubera ko babita ibibisi babayeho barukare rwa bishingwe babayeho kere, babisangwa babayeho kera, habayeho abagabo, ariko sinzi niba Imana irema abagabo yarageze muri generation yashize n'iyinguyunu, ukagira ngo yarabyibagiwe. En fait hari umuntu washatse gukompara ati ingoma ya Kagame ati ntayitandukane n'iyo kubw'abami. Njyewe ntago natinyuka kubivuga, kubw'abami hari abantu batinyukaga kuvuga, n'umwami yaba gutanze agiye kukwica akaguha uburenganzira bwo kugira icyo uvuga, wakivuga neza akanakubabarira,
ariko umwami yagiraga bamuhakanya abiriwe baravugaga kumva ingoma turiho ntagari y'ubuhake ni y'ubucakara kimwe n'izayibanjirije wenda zo byari byo kuvuga ngo ubuhake buracitse ari cyangwa ubukoroni buracitse amfete n'ubuhake bw'ubundi n'ubuhake bwavuye mu bwoko bw'abami b'abatutsi bujya mu buhake abahutu nabo bari bafashe ubutegetsi bumva nabo bagira ubuhake ku buryo bwabo cyangwa bikomporuta nk'abazungu mu gihugu cyabo pari raporo y'abaturage twebwe twari turi ariko iyi ngoma yo ni ibindi bindi ntabwo ari ubuhake ni ubucakara na ndetse hari hagombye kuboneka irindi jambo rirenze ubucakara amfati rero abantu bari bakwiye gutekereza niba ubu buryo tubayeho n'abana bacu bazakomeza kubaho dore amwe mu fason ariko bigenze igihugu cyazazima kubera ko igihugu kitagira umuco igihugu kitagira abagabo kirazima abandi bazacanegisa kubera ko basanze turi bandi yo bwana nta karagita tugira niyo mpamvu ngenda mvuga abantu bameze nka ba Evode ba Bamporiki abangaba ba Biminu bumwe ba utuma dusesemwa aba bagabo bose bikomporota d'une façon bizarre bashobora kwigisha n'aba bana bakagira ngo niko igihugu kigenda bakagira ngo niyo komporotoma y'abantu bazima oya tugomba kubihindura twarabitangiye muri aranisi nibyo turi mu guharanira nizere ko tuzabigeraho kandi ndumva nta mpamvu n'imwe tutazabigeraho kubera ko icyo turimo kwigisha ni ikintu kizima turashaka revolution nyayo iturinda agatebe gatoki iturinda ubucakara bwo mu mutwe iturinda kumva ko umuntu atangana n'undi iturinda kumva ngo rucitse nambutse niba we bitakubayeho abana bawe abazagukomokaho ntacyo bitwaye icyangombwa ni ukubaho muri icyo koko n'abantu bageze i Burayi babona aho abanyapolitike ba planifiye bakora planification y'imyaka 50 imyaka 100 izaza kugira ngo abana babo bazabone uko babaho bakabazigamira byaba kuri nivo ya resource z'igihugu byose ntibaye ntibavuge kurira kubimara ariko bakavuga bati hari abazadukomokaho ariko abanyarwanda reka nihakirwe umwana wanjye azirwarize niba udakoze revolution none ahangaha umwana wawe azabigerayo igitugu kizaba cyagugaye nta handi yabihera iki ni cyo gihe na ndetse cyararenze kugira ngo tugire icyo dukora kuri aba banyagitugu barembeje igihugu kikaba cyarageze mu rwobo njye niko mvuga na ndetse mvuga nongera uko cyakubiswe n'inkuba kikaba gikwiye abagwangahuza inyabo murakoze ari Abudelkarim ndabona watse ijambo ni ryawe arimo kuvuga cyangwa arimo kuvugira kuri myuti oya nari ntaratangira ijambo ni ryawe komera ubwari wowe komera wakoze cyane kuri iki kiganiro wateguye ngushimire cyane kabisa nshimire na bose bamaze gutangamo ibitekerezo byiza na metere kubiga uko presentation yakoze no kudusomera biriya bya Dr. David Himbara iki kiganiro ni ikiganiro gikomeye cyane njye kiremeza ibyo maze igihe kinini cyane mbabwira ko ikibazo atari Kagame ikibazo ari Abanyarwanda cyangwa se bya bindi tuvuga n'ejo banza narabivuze yuko dufite umuyobozi utubereye impamvu mvuga ngo dufite umuyobozi
utuvuga ngo dufite umuyobozi utubereye nuko nta ibyo akora ntabwo abikora wenyine ntabwo abikora ubwe kubwe wenyine abikorwa n'abanyarwanda cyambere na mbere abikoresha abanyarwanda kugira ngo babikore n'abari trained bize bari professional mu byo barimo gukora bakagize ngo bari professional bakanga bagakora ibyo bintu bazi yuko ari bibi ndabaho urugero ndabaho urugero hari abapolisi benshi cyane b'u Rwanda baje kwigira ahangaha mu Bwongereza bamwe kabisa biga kuba abofisiye babigisha ibintu nk'uko ubona abapolisi b'Abongereza bameze ahangaha Ubwongereza bwashyizemo amafaranga ntabwo u Rwanda rwatanga amafaranga bari muri gahunda ya capacity building umwe ariga aza kugera ku rwego rwo kuba ari regional police commander urumva yuko yigaga nkuzayobora ari ofisa mukuru ariko iyo ubonye ibiba mu Rwanda nka biriya byo kujya kwica abantu ukica umuturage ukamurasa wambwira yuko abo bantu training babonye barababwiye kuko iyo ba training hano abapolisi barababwira umupolisiye nawe ashobora gukosa nawe n'umuturage uramwubaha ubaha political leaders ariko ntabwo ushobora kwemera ko bagukoresha amakosa ikosa ryo kwica umuturage ikosa ryo kwica umuntu nta muntu ushobora gukoresha kuko icyaha ni gatozi ntabwo icyaha bavuga ngo ni perezida bantegetse ngo nice cyangwa barambwiye ngo nice bya bindi b'abantu baba bavuga ngo barabwiye ngo bice ntabwo uri umwana urabizi ko kwica ari icyaha uretse no mu idini ariko noneho no mu mategeko y'abanyarwanda n'ibihugu ibyo aribyo byose kwica ni ikintu kimwe mu gihe uri umusirikare rero ukaza kuvuga uri umusirikare mukuru witwa ngo uri ofisa w'igihugu ukaza kuvuga ngo ntago ngo warabwiwe warategetswe cyangwa warabwiwe njye ku bwanjye nababwiza ukuri uwo nguwo nibo baba bari baduye amaendereo mbere na mbere why icya mbere ntakwiriye kuba ari ofisa ariko icya kabiri iyo training iba yarapfuye ubusa abo bakwiriye kwirukanwa with immediate effect abo nibo bantu bakwiriye kuzava muri bino bintu umunsi amahoro yagarutse bakabamenya ngo uyu nguyu yakoze ibi ntihazabeho kwifashisha ngo nari narabwiwe wari warabwiwe apegiye pardon ubwirwa wese nta bwenge ufite umuntu arasara nawe yakubwira ngo usare nawe ugasara ariko wowe abenshi bize n'icyo gipolisi ariko n'ejo bundi mwumvise n'ejo mwumvise ko hari umwana ejo muri cyumweru hari umwana bishe ajya kwiga muri primaire kandi ngo bisa nkaho ntacyabaye nimubwire ngo ibyo ni Kagame ubikoze Kagame we uruhare rwe ni uko yatumye uwo muco utangira yarawutangije arawimakaza ariko ubu ngubu uwo muco wamaze kugera mu Banyarwanda tugomba rero gukora uko dushoboye tukareba ngo bino bintu tubivuze nk'uko bimeze mwakoze cyane kuvuga ngo abantu mu bwenge bwabo mu mitekerereze yabo muri ina thinking yabo barayigurishije wa mugani w'akabarebe bavanyemo gutekereza kibumuntu gutekereza ubundi bakagize ngo ni standard cyangwa yakoma umuntu bakagize ngo iyi ni common sense ntabwo ngomba kujya kubaza ngo uyu nguyu yaratekereza ate ni ibintu given babihinduramo baraforomatwa wa mugani baremera baraforomatwa ariko kubera inda nini kubera kwikunda kubera kugira iki kuko mu bantu bakora ibyo byaha byose bose ntawutazi yuko ari icyaha ntawutazi yuko kwicwa ari ikintu kibi ntawutazi yuko gufungira umuntu ubusa ari ikintu kibi ariko wowe uri ryaje warabyigiye ugatsindagira umuntu imyaka
y'ubusa ngo kuko ngo wabitegetswe ubwo bujyagi se wabuvuyemo nibura ugatora kugahunga bakamenya ngo wowe koko wahunze kubera yuko wanze gukora iki wanze gufungira umuntu gusa hasa it should be nje in my view mu bwenge bwanje niko numva bikwiriye kumera mu gihe rero bwemeye uko abikora ntuze kuvuga ngo ni Kagame kuko Kagame wa mugane n'abwira ati mwebwe muri ufo bagane na kirazira ntago muyemera mutuje tumwumva yavuze ngo abantu ibifo bagane exactly n'ibyo aba meaning umuntu ugenda akica umuntu akavuga ngo narabwiwe ngo niyice wowe ninduta muri twese ninduta ziko kwicara icyaha so muri ibyo ngibyo nababwiye ko hari abapolisi baje bakiga ahangaha bakigishwa ariko ubu ngubu nibo bakuru mu kujya kwica abantu nibo bakabuhanirwa mu kwica abantu nigeze kubabwira wigeze kumbwira mubaje nti training se yagenze ite mwizi biki mwiyo ndakeka yuko wize ibintu byinshi cyane ati se ati abantu bano n'abatesi ati abantu biwanyahangana n'abatesi ni batesi bate ngo abantu bavuga ngo utureke abantu bigaragambye umunyarwanda wamureka akigaragambya ntuza se nanone kukiwe wemeye kuza kwiga why yibuze yuko ibyo waje kwiga utazabyemera utazabikoresha cyangwa yiba wiyumva yuko ufite ubwenge kurusha bariya bakwigisha kuki why do you waste time kwistinga n'amafaranga y'abantu nawe ukangiza igihe cyawe ntukuza mu iraha gusa so byose biva mu kuboha mu bwenge bwabo kwiboha mubona nk'abantu bamwe ukakubwira ngo umuntu yarize umuprofesa ariko yajya hariya n'amateka y'isi yarayize azi yuko abantu bari intiti arizo zatumye Hitler akora ibyo akora zarahizwe zimwe n'ubu ngubu zagiye zapfuye zaragize ariko nawe akaza agakora exactly nk'ibyo abantu izo ntiti za Hitler zapanze kwica abantu zabikoze nawe akaba involved akabigira kabisa kubera iki ahirinda nini kubera se ko ngo ari ubona umwanya kubera ibiki kandi uwo mwanya Kagame ntawe kurazaho aba yakwandagaje imbere y'abantu aba yagize ibiki ande bigatuma umunyarwanda mu kumwoza ubwo bwonko bwe mu kuhinduka mu kuba umugaragu kwemera kuba umugaragu wa system cyangwa w'umuntu witwa Kagame n'umuryango we byatumye ya mashuri yabo bize yose iyo biganye ku kintu kirebana n'u Rwanda bayibagirwa pe byatumye babi bikanywe kandi ubundi umuntu iyo wize ugeninga confidence ariko bo bafite ibintu bakanze nk'ibintu how can you call it gadahumeka kandi abantu bari barize babenshi barangije amareveresite nababwiye ko abantu n'abasirikare baratraininze buryo umusirikare atraininze akaguma yiga amenyera akazi akagira ibiki akagera ku level yo kuba general akagera ku level yo kuba colonel kuba kapiteni kuba ibiki ejo mwumvise babisobanura aba ari umuntu usobanukiwe ibyo arimo gukora kuza rero agakora ibinyuranye n'ibyo akeneye kuba akora patikira akora umwene gihugu ni ibintu ndashaka ngo namwe mubyumve tujye tureka rimwe na rimwe nk'uyu munsi nyine turimo kuvuga yuko abantu bagomba kureka ibintu byo kuba mentally enslaved bakifungura mutwe bagafunguka mutwe ntabwo twabivuga rero tutabirasa reka tubirate tuvuge yuko abanyarwanda bemeye kuba ibifobagane bemeye kuvana ubwenge bwabo mu ntuza bakabyitangira bakagira wambaza uti ibyo uvuga urabivana nayo babyitangira bate barabategeka no. Umuntu uri hano i Burayi uri London ahangaha
cyangwa muri UK ahangaha agafata umwana we akamutwara mu ngando umwana akagaruka yarize ko agomba kwica abatifuza abarwanya leta bagomba gupfa akaza agafata umushoga agacumita abana babandi akica abamarayika ibintu bitarabaho n'uwo abantu bumva cyumva byagenze bite what happened ukambwira ngo ibyo bintu ni ibintu bizima icyababwira abana b'abanyarwanda bari ahangaha nabo bari mu bintu by'ibiyobyabwenge byo gurisha ibiyobyabwenge bafunze bagize ibiki ababyeyi bari mu biki bari muri ibyo bintu by'ingando bari muri ibyo bintu by'ibiki mu bintu by'abanyarwanda aho yagombaga consequences z'umwana bakamushyiramo indangagaciro zimwereka yuko gukosa ni icyaha regardless of who you are ntagugomba gukosa ku gushaka ubukire bwa vuba vuba ni bibi ntago ari byiza boba umwana wabona n'ababyeyi be badimayaringa umuntu wabonye ubukire mu bujura wabonye ubukire mu nzira y'amanyanga ukabona umuntu arahagaze iwe mu rugo n'umuryango we ntayiteye ko abana barimo kumureba agiye kuvuga arashima ati Kagame afite indege eshatu Kagame ni umuperezida wa mbere afite indege eshatu umwana aragenda akibaza izo ndege eshatu ko ari perezida yazivanye agomba kuba yaribye umwana kumva kwiba ni byiza rero iba data n'abandi data arimo kuganira nabo barimo kwadimaringa perezida akimenyesha ibyo akora bibi ntacyo bivuze ngomba kubikora ariko mu gihe uhagurutse umwana kumva mu biganiro urimo kuvuga uramagana mabi ukereka yuko derize hariho a choice ibyiza birakenewe kuba inyangamugayo ni ibintu byiza cyane ni priceless nta gaciro wabishyiraho ntabwo bishobora kungana n'ubukire ariko ubukire bushingiye ku maraso ubukire bushingiye ku bujura ubukire bushingiye kuba warawufashe mu nzira mbi uwo mwana mbere na mbere atangira kumenya ngo gukora ibintu bibi bigutesha agaciro nta gaciro biguha gukora ibintu byiza biguha agaciro ushobora kuba udafite amafaranga atoro ariko ufite aguhagije what is enough ukagira icyubahiro kurusha umuntu ufite amafaranga y'amajurano y'ibiki kuko uri yagiye bamusonga mu runwa bamwerekana bagira ibiki nk'ibyo bakora Kagame ariko mu rugo weretse umwana unamuhereje muri za ngando arumva urimo gushimagiza Kagame abana they just take it bakavuga oh that's it ni nk'abana bamwe bumva abantu barimo bafite urwango rukabije cyane ku Rwanda bakibagirwa ko abana nibajya hanze baraza kuganira n'abandi bana bageze baba banyarwanda bagira nk'uwo bakagize a good debate nabo ukababwira uti ruko ibi byarabaye byageze bityo na bitya ariko bimeze bityo na bitya na bitya tugomba turashaka uburyo bwo kuzabikemura akanga ntabwira umwana ariko bakibagirwa ko iyo bari muri salo zabo iyo bari mu byumba byabo barimo kuganira abana baba bumva batega amatwi umwana agakura yumva ni uko bimeze iyo yisangiye ukuri kuri contrary aragenda abenshi nawe atangira kubaka ibyo bintu guca iyo chain rero ariyo chain ituma tuguma mu buhake nk'uko mwagiye mubivuga nuko tugomba guhindura abanyarwanda uko babona ibintu kandi tukabikora practically tubereka epimake na bagenzi bacu muri aha mwese ndahamya ndavuga ntashidikanya yuko nta muntu ufite amahoro wumva ngenda nemye nkanjye uri emancipated mentally na spiritually
nzi yuko nta muntu ushobora kumbuza kuvuga icyo nshaka kuvuga. Nzi yuko nta muntu ushobora kubona yahemukiwe ngo nceceke. Nzi yuko nta muntu ushobora kumbuza kuvugisha umuntu. Umuntu ushobora gucyuzinga kwanga kumvugisha, ariko kuvuga ngo ntuvugane n'uyu nguyu munyangire, nzi yuko ibyo bidashoboka. Kuri njyewe rero mfite amahoro adasanzwe. Ndashaka ibyo bintu mubikomperinge nabariya batekereza ngo afite iyo VWT four wheel drive, afite amafaranga, afite ibiki, ariko adashobora kwisanzura, adashobora kuvuga ikimuri ku mutima, adashobora inshuti iri mu byago bakabwira ngo ntimujye kuyireba, ntashobore kureba iyo nshuti. Ubanza mwarumvise ibiba ku Banyarwanda iyo umuntu yagiye bamushyize mu kato bigira banyura Rwanda akavuga ati ihangane, areba hirya akamubwira ngo bahura ngo muri supermarket akamubwira ihangane nyamuneka ihangane, turi hamwe nawe, ariko nawe urabyumva ugize ibiki. Dasa ni ku bwenge bwabo bamaze kubwangiza, ukabona umuntu arimo kugenda ariko bwa bwenge bw'ubumuntu, za senses z'ubumuntu completely zaragiye, completely hagiyemo iki kubera kwemera kuba abacakara ba system Kagame yashyizeho, kubera kuba abacakara ba Kagame. Agahaguruka agakubita umuntu urushyi, abantu bagakoma amashyi. Agahaguruka akigamba ngo yishe umuntu, kuki mutamwica, bagakoma amashyi. Agahaguruka akigamba ariko ari bugiye kujya gutera Congo, yohereje abana b'Abanyarwanda abe bari mu Iraq, bamwe bari muri Amerika mu Iraha, abandi bari hehe, abandi bamuri iruhande, abandi barimo kugira ibiki. Abantu bagakoma amashyi bakagenda bavuga ngo turabakubita, turajya kutara kwica abakongomani. Ntibamenye ingaruka zizaza, ntibamenye, ntibige ku byabaye muri 2012, ntibige ku byabaye muri 1994. Nje navuga byinshi kuri kino kintu cya mental enslavement cyangwa kuba ntuza, ariko ntimugire ngo Bob Marley yari ikigoryi we washinze iyo ndirimbo ivuga emancipate yourself from mental slavery. Iyo ndirimbo uyumvise ukumva na lyrics zayo n'amagambo yayo, nibwo usobanukirwa kuba imba, kuba ingwate, gutanga your inner self, wo kwita, wo kumva ngo uwihaye undi muntu, niwe urimo gutekereza ubwenge bwawe, imikorere yawe, ibiki byose uremeye, urabigurishije, mbese ubaye nk'igishoshongo. Twebwe rero dufite free spirit, turi free kuvuga, nubwo of course ntabwo ushobora kuburara, ibyo ntabwo byashoboka. Sinshobora kuburaho ndara. Now therefore igikuru ku muntu ni iki koko? Tubijyemo nabyo tubiganireho tubirebe. Igikuru ku muntu ni iki? Iyo ari igitanda urara mu gitanda kimwe, amashuka urara mu ishuka, iyo isasira niyo witwikira, uburingiti ni bumwe. Iba ari ipantaro ntabwo wambarira amapantaro atatu cyangwa ane cyangwa ibiki, urambara imwe. Ishati urambara imwe, ivesti urambara imwe, ikariso urambara imwe, impuzu urambara imwe, one at a time, ntabwo ubyambare byose. Koko umuntu ugize amashati ane atatu cyangwa ane atatu cyangwa atanu, mwumva koko bidahagije kugira ngo wihe ugume ufite agaciro kawe kurusha gushaka ibyo bintu byinshi cyane nabyo utazambara cyangwa utazakoresha? Yaba n'isahani urarya imwe, ntushobora kurya isahani, ntabwo ushobora kurya ibyo kurya birenga ibyo wagombaga kurya n'ubundi, ntabwo bishoboka. Ariko ukumva umuntu yatanze roho ye, yarigurishije ngo kubera ibintu, kubera ngo azabona umwanya, kubera ategereje yuko bamuha umwanya, kubera yuko ibingibi
abanyarwanda bakwiriye gutangira kumenya value nyayo y'ibintu iyi ndibukanye ni accounts kera batubwiraga ibintu byitaga concept zayo bitaga ngo realization concept one of the six concepts za accounts iba nyibyibuka neza kera iyo concept yavugaga ngo kuba ufite amafaranga kugira ngo urereze ngo iko aya mafaranga afite akamaro cyangwa ari amafaranga koko yagize akamaro nuko ubo ya spendinze ku kintu kiribwe satisfaction kiribwe kwishima ariko mu gihe afite urimo kuyareba aho ngaho anything byayabaho yaba nkuko mwabonye nyine Kagame yambura bari abakire amafaranga yabo akabagaruza ku isuka it can happen anytime ubu Kagame avuye ku buyobozi kandi cyanatinye abuvuyeho atabiplaninze neza atanegoshitinze n'abantu ngo agire ibiki Kagame azaba epopa azaba umukene nta abenshi murabazi bari bameze neza all of a sudden bagahita babikindi kintu kuri bisubiye kuri ya point yangira nababwiraga ibintu bituma abantu bashukura bituma abantu bahemuka bituma abantu batanga ubwonko bwabo bakaba mentally enslaved bakemera kuba slaves z'umuntu ndavuga ubwonko bwabo kuba ngo enslaved ni ibintu ibyo bintu ubuharanira in return ni ibintu bidafite akamaro na gatoya bidafite agaciro na gatoya yaba ari ibyo kurya you just go and pass it out wenda bimwe bike birajya mu mubiri wawe yaba ari ishati iraza gucika uraza kwiharuka ushaka umve ngo urashaka kwambara indi so I think nimo kuvuga bino bintu kugira ngo connecting dots abantu bajye muri batangira kumva birebe mitima nama yabo birebe bati ibi ni ibiki nta kintu kiri so satisfying njye mu buzima bwanjye nta kintu kinshimisha nko kubona wicanye n'inshuti urimo kwishima cyangwa inshuti yari umaze igihe kinini cyane utayibona muhobera na muramukanya mwishimye ni ibintu ni feeling ibiri that top feeling pimenyero opposite yayo aho inshuti yawe ubonere mu byago udashobora kujya kuyireba utazi n'ibiyiriho nk'ubu ndabahubwira tujye tuvuga tutanga urugero umuntu nka General Frank Rusagara yari afite inshuti nyinshi cyane zimwe ziri no muri abasirikare bakuru ariko ubu ngubu amaze imyaka irenga ine ubanza kuva covid yaba simpamye yuko hari uzi naho ari simpamye yuko hari n'umuntu yari yabona afunze bya bindi bita incommunicado umuntu wabaye umusirikare mugenzi wabo wari ushinzwe amafaranga bose atirisi bamunyizeho abo ofisa bose bagomba kuba baramunyizeho mu byerekeye amafaranga y'amayuniti yabo n'ibiki ariko ntibashobora kumureba bamwe yabafashaga kwandika amadosiye kubera ko nyine bari abo ofisiye ariko batize akabafasha kwandika ari inshuti bamwe basangiraga nawe inzoga bari babade but today ntawe ushobora kumutekereza mashaka kumbwira ngo murumva atari ikibazo gikomeye cyane kubera umuntu umwe gusa Kagame kubera system iyo ngiyo system bajya kuyubaka warishyize ubuzima bwawe online abandi bakabigwamo abandi bakahasiga ubuzima wowe nawe wari ready kuba wabusigaho tugomba kuba iriya struggle abantu bagiyemo ubanza bamwe bari baragiyemo ari ejoka ubanza ko ari guherekeza abandi wenda bayiraka bakabona bararwanye bashoboye gutsinda otherwise iba ibyo babakiriye I don't get it why that can happen simbyumva n'ubusimbyumva kandi nta ushobora no kubinyumvisha ariko Kagame arabizi impamvu Kagame abizi ibiturimo kuvuga we bivuze amagambo make aravuga ati koko hakabura n'uvuga kirazira hakabura n'uvuga ati ibi ntago bikorwa
kudasura ni cyane nta ushobora ntago dushobora kubyemera gusebanya ni ibintu bibi ntago dushobora kubyemera ntago ari umuco nyarwanda kwica ntago dushobora kubyemera ntago ari umuco nyarwanda ariko mukanga kabisa mukica mukagira iki mukagira ibyo bintu byose ibyo ngiye mvuga ati rero mwegwe mwabe bifobagana kuva ku hejuru kugera ku hasi nuko nawe atishyizemo ariko buriya nawe yari yishyizemo so point dufite yabo wayibashyizemo arabizi yuko ariko bameze aranabibasomera twebwe turi emancipated twamaze twigobotoye icyo kintu bamwe ntabwo bigize banakigera ariko n'abakigize bakakigobotora bagakanguka tubashimira cyane turasobanukiwe nta kibazo na gitoya tubibonamo nasabaga yuko buri munyarwanda rero atekereza kuba imbohe mu mutwe kuko umutwe wiboshye nawe uri imbohe iyo imitekerereze yawe iboshye nawe uri imbohe batekereze impamvu Kagame yabise ngo kuva umuyobozi wasi kugera ku zo hejuru ubwo abayobozi bameze batyo benshi nabo bayobora niko bameze iyo avuga ati muri bifobagane mugiye mutekereze cyane kuki yabivuze twamunyumuza dute cyangwa twagaragazwe tutari byo umunsi muzatangire urwo rugendo niwo munsi muzabona yuko twebwe despite abantu batekereza ngo tumeze nabi abantu baba bagira ngo iki ntunaga utumeze nabi ngemeze neza cyane ndaryama comfortable nta kintu nishinja ku mutima wanjye nta kintu nababwiye iyo mpuye n'abantu ndishima cyane abanyarwanda badashaka guhura nanjye ni uburenganzira bwabo ni byiza ariko mfite abandi baza bashya abazungu abanyafurika baturutse ahandi hantu abahinde abapakistani mfite benshi cyane baza tugahura tukaganira ariko icyo bisanga nta n'umwanya nafite wo kugira so ukwanza bakwangiye ubusa n'ubugoryi bwe cyangwa uwo bategetse ngo ntakwange nawe akabishyiramo n'ubugoryi bwe abanyarwanda bo bakwiye guhaguruka bagakanguka bakareba why kuki tumeze dutya why kuki twemera yuko gupfa ari ibintu bibaho ngo nta leta iticyo really ukemera yuko ugomba gupfa ibi bintu ni ibintu tugomba gukanguka kwemera tukavuga no I think there is a better choice there are better alternatives iyo alternative rero niyo turimo kuvuga yo kubohoka mu mutwe wanyu mwarangiza mukivanaho izo shackles iyo minyururu Kagame yabashyize mu bwonko bwanyu mukaba free spirits nkuko natwe turi free spirits kandi nongere mbisubiremo ntimuturusha kubaho neza ntimuturusha amahoro ntimuturusha kumva turi abantu nkuko dusanzwe kuba turi abantu nkuko tuba iyo tuganira n'abanyamahanga ibyo tuganira nabo nibyo tuganira n'abanyarwanda ibyo tuganira n'abake ariko mubwe muri selective kubera ko mwabaye imbohe ndumva ari byo navuga na comrade Epimache n'abandi mwese ndabashuhuje kandi ndabakunda cyane murakoze urakoze cyane visiwani Andrew Mushambo yategereje kuva kare ijambo ni rya Andrew urakoze hoste amusore na rondo gwenda umusaze hoste uranyumva ndakumva cyane urakoze cyane ndagushimira kandi ndashimira n'abandi bose iyi topic nanjye nayibonye yanshimishije cyane njyewe maze kuyibona nkumva n'ibisobanuro Maitre Rusagara yatanze muri introduction ye numvise iyi topic ni nk'impanga ya topic yahise ejo hashize kuko zifite ikintu zihuriyeho cyo kwamagana ikibi kudaceceka imbere y'ikibi ibi ngibi byarabaye nk'uko babivuze muri iyi topic kuri leta zitandukanye zabayeho mu gihugu birema abadictators abanyarwanda baraceceka kandi hari ikintu gikomeye yavuze ko mu by'ukuri
ntabwo abadictators ari bo bigize abadictators ahubwo n'abanyarwanda muri rusange babigizemo uruhare rukomeye cyane ibyo rero nk'uko mwabivuze ejo muri space yari ishimishije mwagize nabonye ko no muri iyi topic y'uyu munsi birasa cyane kuko biragarura kubaza abanyarwanda ngo namwe mufite cyangwa mvuge ngo natwe nanjye ndimo natwe dufite uruhare rukomeye muri mu butegetsi bw'igitugu bwagiye bubaho mu Rwanda kugeza uyu munsi abanyarwanda tugaceceka ikibi kikaba ikibi kigakomeza tukagikomera amashyi kikabaho kikagenda gisimburana gisimburana kugeza ubwo kitugejeje ku bintu bibi ku bintu bibabaje bintu birimo kugira abanyarwanda impunzi ni ibintu biteye isoni kubona muri iki gihe nyuma y'intambara yabayeho yo guharanira ko abanyarwanda kubuhunzi bucika ubu ngubu impunzi dufite nizo nyinshi cyane abantu baracyapfa abantu barafungwa bafungirwa ubusa ari hari ikintu yagarutseho cyo cy'umwana w'umukobwa w'umunyeshuri wapfuye ubushize ngira ngo nta minsi myinshi irashira mu murenge wa Bugeshi arashwe na polisi polisi ari yatanze urugero ngo harimo n'ababa trendy mu bihugu by'amahanga bafite standards zo kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu babwirizwa bigishwa agaciro k'umuntu akariko nuko bagomba kwitandukanya na orders zibaganisha ku cyaha ariko umupolisi wacu niyo wenda yabakurikirana umunyacyaha cyangwa umuntu wakoze ikosa akamurasa mu cyicu bapolisi wacu wagira ngo training bakorerwa ahubwo ntabwo arizo ari yavugaga ahubwo wenda baba training kurasa mu cyicu ariko ndatekereza ko ibingibi ni ibintu byagiye bigira ibimenyetso bibigaragaza ahubwo abantu bagaceceka kuko aba bantu babwiwe inshuro nyinshi ko bazajya baraswa ku manywa y'ihangu muzi imvugo ya Kabarebe avuga ngo killing machine ibyo ngibyo hari igisobanuro byari bifite kandi hari n'igisobanuro bigifite n'uyu munsi imvugo ivuga ngo hari abantu bajya mu nkiko bajyanwa mu butabera ariko hari n'ibihano bidatangirwa mu butabera so iyo tubona rero abantu bapfa gutya abantu barigizwa abantu baburirwa irengero biba byavuzwe tugakoma mu mashyi biba byavuzwe tugaceceka ntitugire icyo tuvuga ntitubinegure ubu ngubu rero igihe kirageze ko abantu bavuga ngo iyi silence yacu kuguceceka kwacu kugushyigikira ikibi ese ntabwo ari twebwe ahubwo twaba twarubatse abadictators abanyagitugu kurusha ba banyagitugu ese ahubwo ba banyagitugu ntabwo baba atari babi kurusha uko twebwe turi babi twabashyigikiye twacecetse imbere y'amakosa bagiye bakora cyangwa y'ibyo bagendaga bubaka tubibona gahoro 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 duceceka tubikomera mu mashyi hari umuntu w'umuhanga abantu benshi bakunze kuvuga ko yavuze ikintu gikomeye cyane abantu bakunze kuvuga ko byavuzwe n'umugabo w'umudage ariko wari ufite inkomoko yo mu bayahudi witwaga Albert Einstein yaravuze ngo the world will not be destroyed by those who do evil but by those who watch them without doing anything ngo isi ntabwo izasenywa n'abantu bakora ikibi ahubwo izasenywa n'abantu babona ikibi n'abakora ikibi bagaceceka ntibagire icyo bakora ibi rero nibyo byaranze society yacu ibi nibyo byaranze umuryango nyarwanda kuva mu butegetsi bwagiye bukurikirana nuko bwakurikiranyeho uko dictators bakurikiranye kugeza kuri uyu munsi bakabivuga tugaceceka bakabikora bagatanga ibimenyetso tugaceceka cyangwa tukagenda tubikomera mu mashyi tubisingiza murabizi na n'ubu ngubu babakaraza murababona
imbere y'abantu bakavuga speech ugasanga abantu bakomye mu mashyi kuwera ku muntu bamwishe ku muntu yapfuye ku muntu igikorwa kiniki cyabaye kibi kitari gikwiye kubaho gikozwe n'umuyobozi gikozwe n'umuntu ufite inshingano z'igihugu warukwiye kuba intangarugero ahubwo mu gukora ikintu cyiza mu gihe mu minsi yashize hagiye habaho ibiganiro cyangwa spaces zivuga imyaka 30 ishize turi mu butegetsi bwa RPF bareba ngo achievement ni izihe failures ni izihe ariko mu byukuri iyo ushatse gukora assessment ukareba ibyo abantu bari bagamije kugeraho expectations ubu buri wese baravuga ngo iyo tubimenya ntabwo ibintu byari kugenda gutya iyo tubimenya ibintu ntabwo byari bigikwiye kugenda gutya kandi ibintu byagiye biba abantu babireba bagaceceka wenda ntibirareba kanaka gyewe ntabwo bindeba birareba kanaka gyewe ntabwo bindeba iyi myaka 30 tumaze tutazi niba nizarengaho kwisabingana hariho umuntu wigeze kuvuga ngo ntabwo bimubabaza kubona abanyarwanda bamaze imyaka 30 mu mubabaro nibayimare mu mubabaro ni nk'igihano wenda Imana yatanze kugira ngo abanyarwanda bimenye bamenye ikibazo bafite bamenye uruhare bagize kugira ngo ibi ngibi bibaho noneho nihagira amahirwe yongera kuboneka abanyarwanda bakaba bagira uruhare rwo gukora impinduka bazakore impinduka y'abanyarwanda impinduka nziza impinduka itadusubiza muri ibi bintu muri aka kaga abantu barimo muri uyu munsi impinduka itarema abadictators ngo twicare tubakomere mu mashyi twicare tubasingize twicare tubaburanire cyangwa duceceke ntiturwanye ikibi ntitwitandukanye n'ikibi ariko kandi ikintu abanyarwanda dukwiye kumenya ni ikingiki ubu butegetsi uko bwagiye bubaho ubutegetsi bw'igitugu uko bwagiye bubaho ntabwo ari ikintu cyituye hasi umunsi umwe ni ikintu cyaje step by step step kandi izo steps zose twarazibonaga twazikomeraga mu mashyi twaracegetse imbere yabyo hari ibimenyetso byagiye bigaragara hari ibintu byagiye bikorwa ukabona hari icyo biganisha hari icyo byerekana ariko abantu bagaceceka ubu ngubu uyu munsi nibwo tuvuga ngo ibintu reba ahantu bitugejeje ibintu reba ahantu bitugejeje ariko twese tubifitemo uruhare muri za igihe ubutegetsi bwajya kugaho nyuma ya genocide yabaye kwicinzira karengane miliyoni ibintu bikaba nk'uko abantu bose babizi babibonye babihagazeho ibintu bireze imyumvire y'abantu ariko nyuma yaho ubutegetsi bumaze kujyaho muri icyo bitaga government of national unity leta y'ubumwe abantu bazi gusoma bajya basoma cyangwa bakumva ibintu imbwirwaruhame bumvise ko uwitwaga Seth Sendashonga ajya mu bitabo yanditse yavuze ko yanditse amabaruwa 700 ayandikira leta yari arimo cyane cyane abasirikare yamagana ubwicanyi bwakorwaga ariko icyo gihe wenda hari abantu bavugaga bati ibingibi birareba bariya twebwe ntabwo bitureba ibingibi birareba twebwe ntabwo bitureba ejo bigenda gute mwabonye process yabayeho cyangwa steps zabayeho igihe cyo kuvaho kuba ari perezida wa Repubulika Pasteur Bizimungu manevazi zose zagiye zibaho kugeza ubwo umuntu wari perezida wa Repubulika asuzugurwa bakamutera amabuye bakavuga ko ari abasazi bamuteye amabuye icyo kintu ni ikibi kitari gikwiye kuba ku muntu wari umuyobozi w'igihagararo nk'icyo ngicyo ariko abantu baricecekeye abantu bareba ko ari uwo byarebaga ko abandi bitazabageraho hari n'ibindi byagiyeho biba mu Rwanda hari ikintu gye kintu nkundira ubutegetsi bwa RPF ni reka nkibabwire ubutegetsi bwa RPF hari ikintu bwatwigishije ko
umubabaro ugomba kugera ku cyiciro cyose cyose cy'abanyarwanda. Umubabaro si w'abahutu gusa, umubabaro si w'abatutsi gusa, umubabaro si w'abavuye Tanzania cyangwa bavuye Burundi gusa, umubabaro si w'abavuye Uganda gusa, umubabaro si w'abandi bita ngo basope. Umubabaro ugenda ugomba kugera ku banyarwanda bose. Si uw'abize cyangwa batarize, buri wese. Ku buryo hari icyo bitwigisha ngo ba bandi bagira gatigisimu yo kuvuga ngo ubu ni ubutegetsi bw'abatutsi burafevaringa abatutsi. None se umuntu adatanzeho urugero General Rusagara ni umuki? N'abandi ugiye gukora lisiti wagusanga lisiti ari nyinshi. Njye rero nshimira ko uretse ko atari ikintu cyo gushima, ariko wenda ni nk'isomo umuntu yafata. Ubutegetsi bwatweretse ko umubabaro ari uw'abantu bose, ntabwo ari uw'ubwoko, ntabwo ari uw'akarere, ntabwo ari uw'abize cyangwa batarize, ni uw'abantu bose. Ibi byarabaye ingero zose zagiye ziba. Hari ikintu mu Rwanda kijya kibaho muri siporo cyangwa mu marushanwa bita Tour du Rwanda, kigenda kikazenguruka imihanda yose ihuza districts z'u Rwanda. Havuyemo imvugo, hari igihe higeze kubaho umuyaga wa ba meyazi wa ma districts bagendaga begura abantu bakavuga bati iyi ni Tour du Rwanda, bigomba kugera kuri ba meyazi bose. Ariko ahubwo n'ibi ngibi bibaho byo kwica, gufunga, kurigisa abantu, gusunikira abantu hanze bakaba impunzi, nabyo ni Tour du Rwanda. Byageze ku banyarwanda bose, kandi biracyagera hehe? Ku banyarwanda bose. Ntabwo ari igice runaka, ntabwo bireba uyu n'uyu. Bya bindi abantu bavuga birakorerwa abangaba ntibizabageraho, birakorerwa abangaba ntibizabageraho, byagiye bizenguruka icyiciro ku cyiciro. Ubu kubona icyiciro cy'abanyarwanda kitarasogongera ku mubabaro, sinzi icyo cyiciro ahantu cyaba kiri, niba ari mu gihugu cy'u Rwanda, niba dushobora kukibona. Nge ntacyo mbona nkanjye, mbona ko ikintu ikibi nk'uko twabivugaga, abantu bakomera mu mashyi, abantu tubona tukicecekera, kiragenda kiyubaka, noneho umusaruro wacu, imbuto zacu zikagenda zigera kuri buri wese. Ntabwo ari umuremure, ntabwo ari umugufi, ntabwo ari inzobe, ntabwo ari igikara, ni buri wese. Ibi rero bisoma birimo biduha ni iyi. Isomo ririmo biduha ni uko noneho dutangiye kwibaza ngo ese koko ni nko kwikorera self assessment, koko turenganye ubutegetsi bw'igitugu, abategetsi b'igitugu, agatsiko k'igitugu, cyangwa natwe abanyarwanda ubwacu hari icyo tudakora, hari icyo tudakoze, hari icyo dukwiriye gukora? Igihe kirageze ko twireba ngo umuntu yakora iki mu bushobozi yaba afite ubwo ari bwo bwose? Umusanzu ashobora gutanga ni uwuhe? Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni uko nka biriya mwavugaga nimugoroba, hari abantu usanga ushobora no gutera intambwe ugana imbere mu bushobozi bwawe, mu mbaraga zawe, hakaza undi ku ruhande wari uzi ko wenda muri direction imwe ya ntambwe wateraga akayikuraho. Bya byiza wari ugezeho cyangwa wari ufatanyije n'abandi kugeraho akabihindura ubusa, kandi wizeraga ko ari umuntu mufatanyije urugendo, ari umuntu mubabaye kimwe, ari umuntu wagakwiye kudashyigikira ikibi, ari umuntu nawe wari ukwiye kugera gute kurwanya ikibi. Ubu ikibazo dufite ni uko hariho abantu ubona bafite imyumvire y'uko koko akarengane kariho, ariko wakwitegereza ibikorwa bafite, wakwitegereza, wakumva imvugo bafite, ukibaza uyu muntu ari ku ruhe ruhande? Ari ku ruhande rw'abarenganya? Ari ku ruhande rw'abarwanya ko akarengane kacika? Uyu muntu ahagaze hehe? Ubu abantu barahaguruka mu ntaka, ukumva abantu bigize abavugizi b'ubwoko ubu, ukibaza niba ubwo bwoko bwarabatumye bikakuyobera. Abantu umuntu akavuga ngo hari abantu bakwiye kugendana nabo n'abadakwiye kugendana nabo. Umusope ntakwiye kugendana n'uwo bita umuvantara.
ibyo byose ni ibintu bigira gute ibyo byose ni ibintu bisubiza inyuma cyangwa bifite uruhare runini mu gutuma bwa butegetsi bw'igitugu bushimangira mu gutuma bwa butegetsi bw'igitugu bukomeza ibyo ntaho bitandukaniye no kubona ibiba ugaceceka no kubona ibiba ukabikomera amashyi ibyo ntaho bitandukaniye nuko umuntu yarengana ukababonye ko yarenganye ugaceceka uziko we bitazakugeraho ariko finally nawe bikugeraho turabizi kandi turabibona nawe bitarageraho ingero ni nyinshi ntabwo umuntu ashobora kuzisubiramo ngo kuzivuga ngo zirangize n'abambanjirije bagiye bazivuga bagiye bazitanga ibintu biriho bidakwiye muri iyi myaka tugezemo ko ibintu bikomeza gutyo iyi alisti Metro Sagrada dusomeraga ya publication ya Himbara yavuze ngo kwitandukanya n'umutegetsi wikoresha amatora y'amajwi 90 kugeza ku majwi 100 iki kintu si iyo umuntu ageze ku kintu nk'iki ngiki uzi politiki igenderwaho naho politiki igeze uyu munsi uzi biba mu bihugu runaka ku isi yose uribaza ngo u Rwanda ni igihugu kiri ku isi nk'ibindi bihugu cyangwa ni igihugu kiri ku wundi mugabane wacyo ahantu tutazi so sinshaka gutinda cyane ariko icyo nshima ni kimwe icyo nshima ni uko natwe tumaze kumva ko dufite responsibility dufite uruhare rwacu muri dictatorship zigenda ziyubaka zigenda zigirira nabi abanyagihugu zigenda zidusubiza inyuma zigenda zimika ikibi zimika ikinyoma zikica ukuri zikabangamira ukuri zikabangamira icyiza murakoze ni icyo ngicyo nashakaga kuvuga ikibazo mubaza mushambo ndakuramukije urakoze cyane nanjye ndagusuhuje gira amahoro hari ikintu wabaye nk'ukomozaho ariko na Ari yakivuzeho hariho bimwe byabereye mu Bwongereza hari umwana wishe abandi bana ba Ari yabivuze na reaction zabayeho icyo gihe mu Bwongereza mwarazibonye noneho nawe wavuze ku mwana warasiwe ejo bundi ku Gisenyi noneho ukibaza kuko ku isi hari igihe ndeba hari igihe mbona twese turi abantu warwongera nkareba nkibaza niba koko twese twaba turi abantu ariko iyo umuntu agereranyije ruriya rupfu rw'uriya mwana w'umunyarwanda we yanarashwe uriya abo mu Bwongereza nubwo bari batatu bishwe n'umusiviri mugenzi wabo ariko noneho u Rwanda mutoya yarashwe na polisi y'igihugu ishinzwe kurinda abantu ukabona abanyarwanda uranyihangana n'ubunondogoremo gatoya bo babaye nk'aho umuntu waba atari umuntu nta muntu n'umwe wakora reaction y'uko umuntu we yapfuye hari igihe njya mbigereranya kuko hari igihe abantu batungiye ipusi cyangwa imbwa noneho umuntu akajya aza akabwira umuntu ati za mpipusi ikabwagura hariya umuntu akayifata akayitanga ntabwo nyine ivuga imbwa nuko bagacirira bagatwara ariko noneho nkareba reaction y'abanyarwanda wagira ngo ni abantu bategekeye gupfa ibi bintu wabidusobanuriraho iki ubigereranyije na biriya byo mu Bwongereza runo rupfu rw'umwana w'umunyarwanda na ziriya mpfu zabaye mu Bwongereza na reaction zacu twebwe abanyarwanda hamwe n'Abongereza urakoze nicyo kibazo cyanjye ni urakoze ruganze kuri icyo kibazo ntabwo ndi butinde cyane ku rupfu rwabaye mu Bwongereza ngo ndugereranye n'ibiba mu Rwanda byo kwica byo kurasa mu cyico kuko bisa naho bitandukanye kubera ko hari impfu zibaho mu bihugu nko mu Bwongereza no muri bihugu by'abazungu bo bakora n'ubushakashatsi na polisi igakora investigation bakagaragaza n'ibintu biri inyuma y'ibyo bintu ugasanga wenda hari nk'aho
nuwo muntu afite n'uburwayi bwo mu mutwe ugasanga wenda hari cyangwa ne wenda ni n'abateraliste bashobora gukora igikorwa nk'icyo ngicyo nabyo bijya bibaho ariko wenda reka ngaruke kubyi wacu bije umupolisi urasa mu cyico umuturage wenda ukekwa mu ikosa runaka icyo jewe ndagwi igisubizo cyahuranyije ubundi police cyangwa igisirikare biba bikwiye kuba police cyangwa ame y'abaturage y'abanyagihugu ifite inshingano zo kurinda abanyagihugu ifite inshingano zo kurinda igihugu ariko ibyo twagiye tubona by'abapolisi barasa mu cyico abantu bafungiye mu seruzi za polisi bavuga bari bagiye kwituma abantu bavuga ngo bari bagiye kubereka ibindi bimenyetso by'ibyaha bakoze bakabarasa mu cyico umwana nkuri ya ngo wari uri kumwe n'abandi bantu bajyaga kwiga bakamurasa mu cyico murabizi igihe hariho conflict ya Uganda n'u Rwanda abantu bakurosingaga umupaka bajya guhaha ibintu bimwe abandi babyambutsa bakabarasa mu cyico ibiri yagiye ndatekereza ko ikintu bivaho ni kimwe nuko police cyangwa ame iriho ntabwo ari inzego z'abaturage ni inzego z'umuntu izo nzego z'umuntu rero ntabwo zigendera kuri doctrine na values ziha agaciro abaturage zigendera kuri ku mabwiriza cyangwa ku nyungu z'umuntu kuri politics na policies y'ibyo agamije ntibivuze ko aba police batazi ko umuntu akwiye kuba neutralized akaba atakwiruka ngo acike cyangwa atakora ikibi bakaba bamurasa amaguru cyangwa barasa hejuru mu kirere ibi ngibi bikorwa nk'uko nababwiraga hari uwavuze ngo hariho killing machine nk'uko nababwiraga hari uwavuze ngo tuzajya tubarasa ku manywa y'ihangu ibi ngibi ntabwo ari accident ibi ngibi ni ibikorwa bigaragaza ko ntabwo ari people's force ahubwo ni personal force okay turi mu kugana ku musozo rero nagira ngo mpe ijambo mwiza nawe agira icyo avuga ndabona yafashe mikoro nave kuri mute murakoze cyane nizere ko mu nyumba turakumva neza urakoze cyane host Pimake ndashimira abambanjirije ariko mbanza gushimira Imana yo yaduhuje ahangaha kuri uyu munsi wa none nkashimira mu mwabashije gutegura iyi topic nshimira abambanjirije ku magambo meza bavuze kandi amagambo afite kugira icyo twavuga emosiyo cyangwa se agahinda mu yindi mvugo kuko birababaje kubera urebye amateka y'u Rwanda usanga ateye agahinda uhereye nk'uko hano iyi topic ibivuga aho repubulika yatangiriye repubulika ya mbere ya kabiri ya gatatu yabayeho twavugira na repubulika niy'abatabazi hariya buriya nayo irabarwa hanyuma hakaza n'ubu buyobozi buriho butegetse iyo urebye rero usanga bibabaje wa mugani kw'abanyarwanda twaragiye twisanga reka mvuge gutyo nubwo hari izabayeho ntari navuka ariko usanga bisa nk'aho bigenda bigaruka ugasanga birasa nk'ibigenda bisa uvuyeho ibyo yakoraga ukabona ntacyo arushije uhugiyeho nako ntacyo arushije uvuyeho nanone umusimbuye nawe agakora ibyo noneho haje ubuyobozi noneho cyangwa se ubutegetsi buje burenze ubwo ubundi bwaje bufite ntigeze kuvuga ngo muri iyi myaka 30 nk'uko ntuzabivuze mushambo iyi myaka 30 tumaze tuyoborwa wagenda buri mwaka ugasanga
buri mwaka wagiye ugira agatendo sinzi ukuntu navuga buri mwaka wagiye ugira ibiburanga ku buryo uyo umuntu abyumvishe avuga ati ariko kuki ibi bintu byagiye biba uhereye 94 ubuyobozi bufatwa cyangwa se ubutegetsi bujyaho hari ibintu byinshi byagiye biba bitari byiza mu Banyarwanda ugasanga abanyarwanda bari bibaza se ko twari tubonye ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi bwari buhinduye bwari buvuyeho noneho ibintu bikabije bije ari rudubi mwabivuze byinshi cyane hari aho ari yavuze ati njyewe mu bwenge bwanjye niko yabikora sinibuka ikintu yaravuze cy'uburyo bwo ku ahari bwo kurwanya akarengane cyangwa se bwo kutemera ko ikintu cyakorwa kibe akireba ubundi mu gifaransa bavuga la loi de la nature cyangwa se mu itegeko karemano riranga umuntu ntabwo ubundi twaremwe kugira ngo tubeho tuze kwangiza iyi si ngo tuze ibibi tubihe bihabwa agaciro kuri iyi si ikibi gikorwe abantu bakirebere bagiha intebe kigera ubwo kimakazwa ubundi ntabwo cyakaranzwe umwana w'umuntu cyangwa se mwene Adamu ntabwo ubundi byakaturanga mu byatuzanye hano kuri iyi si cyangwa se Imana itushyira kuri iyi si ntabwo ibyo ngibyo byabiri ariko usanga abantu ari byo bintu bituranga wenda hari ibihugu byabashije gushyiraho amategeko nahoze numva ikiganiro kivuga kuri YouTube bavuga bati abantu bageze ubwo bashyiraho amategeko abagenga bagira ubwo bashyiraho abayobozi bareba ko ayo mategeko ko abantu bayashyira mu bikorwa hanyuma utayashyize mu bikorwa bakamuhana arimo aravuga ati kubera iki inzuki cyangwa se ibimonyo cyangwa inshishi bisa nk'aho bikorera hamwe ntibigire intuza habeho ngo sentare cyangwa se habeho urubanza rwo gufata uruyuki rutakoze neza ariko zo muri zo mu buryo zaremwe mu kugira ngo zikore ibintu kandi zikorere hamwe kandi zikore ibintu byazo ntibipfe akwibaza kubera icyo abantu twebwe turutswa n'inyamaswa ari twe tuzi ubwenge ahubwo tukaba turi abantu ahubwo tuzaba inyuma y'inyamaswa inyamaswa iyo izi ko hari ingenzi yayo kuko tuzi ko inyamaswa hari izibaho kubera ko zari izindi ariko zikirinda zikavuga ati niba intare ari yo mwanzi wanjye mu kugira ngo ikayita ko ari umwanzi wayo igihe iza imenya ukuntu yirindira kugira ngo ibeho muri bagenzi babo begerane kuko hari n'izi iyo ziri nyinshi intare hari igihe itabasha kuziganza wenda zikirwanaho zikaba zanahunga ntagire mugenzi wabo uribwa n'intare ariko ni hahandi kuko Imana yaremye gutyo ko intare yarya impongo cyangwa se impara cyangwa se iki ariko zibaho mu buryo bwo kwirinda ubwo buryo rero twebwe abantu dusa nk'aho twebwe kwica cyangwa kubona umuntu izo ni inyamaswa ko abantu duhuje amaraso dufite icyo byinshi duhuriyeho ntigeze gutanga ikiganiro hano yuko uwo muhutu wanga umututsi urunuka nyamara hari ibintu byinshi bibaranga by'Imana yabaremanye niba bashobora kuba bahuza groupe sangue cyangwa se blood type bakazihuza igihe nabuze amaraso nkaba nahabwa n'amaraso ye cyangwa se igihe narwaye inyama dore ko noneho hari inyama zishobora kuva ku muntu zikajya ku wundi wenda nk'urugero guhabwa impyiko ugasanga ngize ikibazo cy'impyiko wenda hari ushobora kumpa impyiko nkaba nakomeza ubuzima agasigara n'imwe nawe nanjye nkakomeza ubuzima ariko ni ukubera iki habayeho compatibility cyangwa se twahuje
amaraso cyangwa se hari ibintu byinshi bizamini bakoze basanga hari ibyo duhuje bituma naguhiye mpyiko ugakomeza kubaho nanjye nkakomeza nkabaho kubera iki ibyo bintu biba hari imiryango igira abantu bafite ubwo burwa abantu barwaye bakabura abantu bahuje nabo kandi ari uwo muri famiye yabo ya hafi bakabona umuntu wundi uza witanga kandi atari uwo muri famiye akaza akabaha impyiko cyangwa akabaha inyama yo kugira ngo atabare uwo muntu izo nkuru zose turazizi ese kubera iki ubwo bumuntu buranga abantu umuntu akavirunaka akaba yakora icyo kuki mu banyarwanda bitari ngenda nihose ntizimbye mu magambo hari ibintu bitiranga abanyarwanda sinzi igitabo nabonye nigeze gucaracara niba rejo mbona ngo hari umuzungu wigeze kujya ibwami ngo agiye ngo gushaka umwami Musinga hanyuma noneho wagezeyo ngo baramumwima bazana utari noneho ibyago byabo basanze rero uwo muzungu yari azi ikinyarwanda baranamushushanyije ko umwami ameze arababwira ati oya ntago ari yibaza mu gitabo yanditse ati kubera icyo abanyarwanda babeshye kuki tudakoresha ukuri mu icyo nshatse kuvuga rero aho ikinyoma cyatangiriye kuri kukakomeza kuhishwa ni naho ibintu byinshi byagiye biba abantu bagakora ibintu bibi ukuri ntikujya ahagaragara kwa kuri nti abantu ngo niba bakumenye barwanye ikibi kiri gukorwa ugasanga abantu barabeshya cyane turabizi cyane ibintu bijyaho bikabeshywa ku karubanda umuntu ejo byahoze bivugwa umuntu akajya hagahimba inkuru neza akayitaka akayisigiriza akavuga ikintu nk'uwari uhari kandi atarahari cyangwa se akavuga ati njyewe rwose runaka nari muzi twabanye gutya ibintu gutya na gutya akajyaho akavuga ibintu kandi anabeshya abantu bakabyemera akavuga ati aho bakanamukomera mu mashyi ibyo ni inkuru zo duhora twumva ku maradiyo zitambuka rero ikintu kiranga abanyarwanda kubeshya kutavugisha ukuri usanga ari ibintu byagiye biranga abanyarwanda uko rero kuko kubaho gutyo ingoma cyangwa se abo bayobozi bagiye babaho bagiye barangwa n'abantu n'abayobozi cyangwa se abo bafatanyije ubuyobozi kurangwa n'ibyo bintu byo kudakoresha ukuri abantu noneho bayoborwa bo bakabona ingoma cyangwa se ubuyobozi bubayobora burakora neza pe niyo wabuvuga nabo bakaba bavuga bati urabeshya twebwe uyu ni umubyeyi wacu umubyeyi wacu udukora ibingibi ibyo ababaye ku gihe cya Habyarimana murabizi niba hari ibintu byahishwaga biri gukorwa bikane ejo niba rinde harya ninde rutuye omba ninde wavugaga ibintu byakorwaga abantu bicwa mu Uganda imbere mu gihugu mu Rwanda bavuga ukuntu nta kibazo gihari abantu benshi bamwe ntibari bazi ko hari abanyarwanda bari hakurya ibintu byagiye bivugwa aho radiyo muhaburi kagenda ivuga ibintu abantu bakagenda tukagenda twumva amaradiyo twari abana twumva izo nkuru zose ariko leta y'u Rwanda ntabwo yashaka kugira ngo ivuge ibintu nk'ibyo ngibyo ariko igitutu bakomeje gushyiraho leta y'u Rwanda cyatumye bagera ubwo bava ku izima bemera ko haba iyo mishyikirano ariko se niba abantu bari bavuze bati twebwe yavuze ikintu ejo numva ndababaye aho abagore bafatwaga ariko uzi gufatwa ku ngufu gufatwa n'umuntu uri kwigendera umuntu akaza akagufata ku ngufu ariko ubanza mutumva uburemere bw'icyo kintu ubwo bumuntu rero nibwo bagize abari bari inyuma baravuga batereka abantu bacu bo gukomezwa kumera gutya tubasubize aho bari bari bafite aho bakomokaga baze bicare mu gihugu cyabo kuri gakondo yabo bayigarukemo ibyo byose rero ni kwa kwanga kubona ikibi gikorwa baracyanze baravuga batereka tuharanire ko icyiza kigerwaho kabone benshi bahasize amaraso rero nkomeje nkavuga nti rero nane mushamba arabivuze
kurebera ibibi biba ntituvuge tugaceceka nibyo byimakaza byake byangizangoma z'ibitugu gushyigikira inkozi z'ibibi abantu bakajyaho bakabona ibibi bikorwa bakanabishyigikira bakabona nta nicyo bitwaye hari mu Rwanda niho wabivuze ngo hari wavuze wabwiye madamu ntuzamurwigara aho gaturamenye ariko bari abantu naba ngo nabacu witatira igihango afazari we nubwo bagukorera biri ariko wibavuga ibyo ni ibiki kubona ikibi gikorwa ukavuga ati wayareka mvumiriye ngo simvuge ibibi aho bikorwa ugashyigikira abakora ibibi bikasa nkaho ntacyo bivuze murindire gatoya mu gufatanya na rero noneho no gushyigikira abakora ibibi ibyo ngibyo ugasanga abantu babaye expert cyangwa se babaye nk'abagize mbese baruharwa mu gukora ibibi niho tuzabone izo nzu cyangwa izo za safe house zikorerwamo ibibi ziyica abantu imiborogo y'abana b'abantu bahora bapfa none se ko tubwirwa ngo Kayibanda ngo yarapfuye uwamwishe ko yari ahari yari umuyobozi nawe yamufungiranye ahantu nibyo mbabwira nta mateka agenda yisubira uwo yarafashwe arafungiranwe yari yabaye perezida w'igihugu uwarugiyeho yari perezida w'igihugu aramufasha aramuboshye mpaka avuyemo umwuka mwicisha inzara uwo wamwishe nawe yaje gupfa na urupfu sinzi niba barabashije babashije kubona umurambo we niba byaragenze bamuzitse he ntabwo tuhazi uwamusimbuye nawe ntabwo tuzi ngo yaguye hehe urwo izo mpfu zigenda z'abantu gutyo gutyo abantu bapfa mu buryo tu ugasanga abantu wowe uri gushaka kwica abantu ariko ntuzi ngo wowe ejo bizaba bimeze gute aka kanya wowe upfuye urapfugendanye iki iyo ngoma y'abatahazi wayiyoboye ntabwo tuzi ngo nge sindamenya ngo byagenze gute niba yarapfuye ubwo nyine yarapfuye abamusimbuye bizi mungu ubari hehe ntari hariya ntacecetse bamumucecekesheje wamucecekesheje se ntari aho nitumurebera dukomeze tugenda noneho nkavuga nti Imana itubwira hariho itubwira ko nidukomeza gushyigikira ibibi n'ababi Imana izazi igihe kizagere kureho babandi bose ntizareba ngo wowe ngo izabakuraho abakora ibibi byose irimbure iza n'abandi beza bayikorera bayishyigikira baharanira amahoro baharanira ukuri kandi bizaba ntabwo Imana ibeshya ntabwo ari umuntu nkatwe rero tureke kuba abacakara b'abantu bagenda bakatubohera muri bya bihe byatambutse ibihe by'abantu bakoroniza abandi ibihe by'abantu b'abanyagitugu ugasanga ibihe biragiye biratuhambiriye tukababa abaki abacakara b'ibyo bihe ibyahise ugasanga natwe turi muri ibyo bihe turavuga se turabigenza gute abanyarwanda rero turi abantu bicekeye ngo ntidushaka kuvuga ibiri kuba ngo turebere ngo turi kurinda udutwe twacu ruguma ntabwo bisoroha nitutavuga ngo turwanye ibyo bibi twipfa abacakara b'ubwoba ngo iterabwoba rize n'igitugu rize riduhambire badushyira ahantu tube babandi batavuga ejo niba ari nde ndi kumwitiranya niba uriya wafashe ijambo ni Rutayomba ninde yavuze ko ku gihe cy'umwami habayeho ingabo zitwa inzirabwoba aho bantu bari bameze gutyo nubwo ngo ntabwo babageraga kuko bari barwaniye kuba batagira ubwoba kugira ngo baharanire ku gihugu cyabo kitaba ngo abanzi baze bagire gute bagihangare nkomeje nihuse mu ndangagaciro ziranga umuntu rero nibyo ngiye kugenda njya kumusoza ubumuntu burangwa abanyarwanda barangwe no kurwanya akarengane abanyarwanda barangwe no kuba batakwica abantu nibigira umuco aho perezida w'igihugu ajya imbere y'abantu ngo twaramwishe maze harya ngo hari hateraniye na abiha abanyamasengesho batamatsi amashyi kacikacikaci
utekereza umuntu wo bujya imbere y'abantu kwigisha ko kwica mu mategeko yahawe Musa no kwica yahawe mu itegeko yahawe usibye na Musa n'abandi bamubanjirije n'abaje inyuma ye mu mategeko abantu bose abahanuzi n'intumwa baje nta wigeze abwirwa ngo kwica bihabwe intebe baje babwirwa kubwira abantu bima kubwira abantu ko kwica kumena amaraso ari ikintu kibi cyane ariko mu Rwanda kwica ni nk'aho ari umuco urica ukabwe umuntu umuyobozi akajya imbere sinzi uwo ngo ati karege yagombaga gupfa twaramwishe ni undi ati kiringi mashini rwose pe aho duciye hose tukica ibyo ni ibintu koko urumva ahantu ingoma cyangwa se ikibi aho kuntu cyahawe intebe ikintu navuga nanone nuko twarangwa n'urukundo impuhwe ubumuntu bwa wundi bwarangaga abanyarwanda ugasanga abaturanyi barabanye neza ugasanga abantu barahana inka ugasanga barahana abageni batitaye ku moko niba umuhutu yaragendaga agashaka umututsikazi nuko yamukundaga kandi uwo mututsikazi ntago yangaga umuhutu bakabyarana umututsi agashaka umuhutu byarabaga kubera iki ntabwo ibyo bintu bari bakibona ibyo bintu byose byaje biza abantu bahembera inzangano mu bantu barabikuza barabikuza usanga abanyarwanda noneho bakavuga tuzi ko ari byo koko nta mpamvu yo kurongora umututsi kazi reka uzaba wishe inanga abatutsi nabo noneho kurongora umuhutu kazi ngo uzaryamana nawe ugasanga izo nzangano Imana ibashyira kuri izi ntago yigeze ibazane mu moko mwarizanye mwaribonye mwibona mumeze gutyo kandi Imana yabashyizeho kugira ngo mumenyane murushaho kumenyana no kuyitinya Imana ngera ku musozo mvuga nti urupfu ruraduhagije kuba twabona ko rwatubera inyigisho mu kugira ngo turusheho kuba twava muri ibi bibi bituranga urupfu ejo ndapfa mu kanya ndaba nitabye Imana ese ninge no ndaba nsize iki inkuru ki imusozi benshi baragenda mvuze abo ba perezida bose bagiye bavamo imyuka ntibari bafite intebe se bicayeho ntibari bahabwa ibicyubahiro aho bagenda hose mu bihugu bitandukanye bahabwa amasaluti nka perezida Habyarimana yari afite bodyguard yari afite abo bamarinzi be yari afite yari umusirikare nabo bamwubahira ubwo icyo cyubahiro cye nka general major ariko ibyo cyubahiro ubuse biracyavugwa urwo rupfu rero rutubere inyigisho rwo kubaho tubaho mu nzangano zo kubaho gutyo ngibyo bitugusinzi iki izo ngoma ziza ziza ibyo bintu by'uruhererekane biza bisubirana tubirwanye ndangiza noneho mvuga nti dusaba Imana ubumenyi bwo gusobanukirwa neza ibikwiye n'imbaraga zo kurwanya ibyo bituhambira no kugira ngo mbese dukore ibikwiye mu gihe cyabyo ibyo bintu bikwiye tubikorere igihe cyabyo nubwo umwanzi Satani aba yaduhambiriye aza kugira ngo atuyobye ashaka ntitube twakora ibyo byiza ariko ibyo bikwiye birakwiye ko twabikora kandi tukabikora ku bantu bacu njyewe Ruganzu nkumva ko rwose ngomba guharanira ko nta cyamukoraho epimake nuko sinzi buri wese uri aha ngaha nkumva ko ngomba kuba narwana ko nta cyamukoraho tugaharanira ko na mbese tukarwana n'ishyaka twese hamwe urwa uje kuvuga ikibi muri twebwe tukaba twagira gute twavuga tumurwanye ibyo kandi tuzabikora tubashe kuzuza inshingano tuzi izo nshingano tuzisoze neza muri ubuzima turi hano kuri isi ndangiza mvuga nti uko kuri tukomeze tuturwanirire guhabwa intebe ikinyoma gitumuka umwijima ntago ubana n'iki n'umucyo woya umucyo ugomba kuzaganza kandi nibyo abumva amakuru mugenda mwumva ibiri kugenda biba umucyo uri kuzura siri u Rwanda hazabaho ingorane hazabaho
abacu tubura kubera guharanira ibyo byiza kugira ngo uko kuri kugerweho. Rero Imana y'amahoro, Imana y'inyakuri, Imana y'inyampuwe, Imana y'urukundo, turayisaba urwanda rwacu rugarukemo bya ya mata n'ubuki twahoraga tubakora urwanda rw'amata n'ubuki. Ndabashimiye nubwo navuze amagambo menshi mujye munyihanganira, nari maze n'igihe kwanza ntanavuga, numvaga ngomba kubivuga. Murakoze cyane, Uwiteka abishimire. Warangije nagushimiye. Nari ndimo kuvuga ngo Gevaraya afate ijambo kugira ngo tugane ku musozo nyuma ari adusozereze. Sawa, urakoze cyane. Ndabasuhuje, nizere ko mwo muranyumva, nizere ko mzee pima kuri muranyumva. Ndakumva, ndagusuhuje hobe hobe, hari hashize igihe, nizere ko meze neza. Meze fresh. Kabisa kasporo n'imbeho yatangiye ubwongo bwo nisaba. Mama Bwiza nawe ndagusuhuje, Monsieur Ruganzu, I salute. Bwana Ari Rukundo, salute salute GM nawe mwese ariko mwese n'abari hasi mwese ndabasohoje. Mr Andrew Gashayija nawe agira ibitekerezo azajya zamuka nawe aza kubaganiriza, uyu mugabo nawe agira ukuntu ajya atekereza. Africa One mwese ba Adolf mwese ndabasohoje. Sasa rero uyu munsi mumpaye umwanya muke, ndabizi urije, reka tuganire kuri iyi topic ya breaking free from mental slavery. Kwiyimensipating ni redemption song. Redemption song ni ukuvuka ku bwa kabiri, kumva kuri uwo muntu. Ariko harimo no kubabara, kugira ngo ububabare bwose waciyemo n'ibintu byose waciyemo uvuke. Harimo ngiye kuri iyo redemption song, harimo no gukizwa ibikomere byose waciyemo ukaba undi mushya, kandi nta wundi azagutabara utihereyeho, utabanje kwitabara wowe akimuhana akazi imvura ihise. Ahubwo aho ngaho iyo message yeneho nayumviye ivuga iti, buriya mbere yo kujya kuvuga iby'abandi hirya no hino tusabanye tureba ibyacu, ese twe turi aho turakomeye? Niyo mpamvu ugiye mfata umwanya nkabaramutsa mwese. Ese twese turi aho turakomeye? Akimuhana akazi imvura ihise. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Twe turi aho nk'abantu, twe turakomeye. Rukundo bita makuru wiriwe abiwacu muraho, urumva? So iyi message ikintu ishaka kuvuga ni iyo mental slavery ni ubucakara bwo mu mutwe. Ni ukuvuga yuko ni ya materme bajya batwigisha bavuga ngo dufite abantu badutekerereza. Iyo niyo mental slavery, ubucakara bwo mu mutwe. Yewe ntago mfite umwanya wo gutekereza, mfite abantu bazantekerereza. Niyo mpamvu iwacu abantu babaza uti ese buri itegeko nshinga ibisobanura gute? Ntabwo barize. Ese buriya RPF amategeko yayo yanditse ati? Ntayo bazi, ntabwo babizi. Ese amadeni y'u Rwanda, ko mbona ifaranga ry'u Rwanda ritangiye kumanuka cyane, hari amadeni ragenda gute ngo ayahe amadeni? Ntabwo tubizi, twe turimo turareba FDRR nk'uko babitubwira, ntabwo babizi. Ese ubu butaka barimo barabambura ko nawe uzagerwaho? Ngo ariko genziranye na kanaka kubera yumva ari ku giti cye, ntabwo yumva ko ari intambara abantu bose bafite. Akaba ari na wa wundi azakubwira ati nanjye byangezeho, bya bindi bambwiraga byambayeho, hanyuma si ba bandi bari. Abanyarwanda dufite uyu muco wo gutekereza ko mu gihe bitarangiraho ngenda umuhanga kurenza abandi. Nigeze kubabwira wa mugani yabwiraga wa muntu yababwiraga ati njyewe sinabaye umukomunisti, baje bafata abakomunisti barabica. Njyewe sinabaye umusosiyalisti, baje bafata abasosiyalisti barabica. Bageze kuri njyewe
kubera abandi ntavugiye n'abandi nanjye mburu wamvugira kuko n'abandi bose yore babajyanye abanyarwanda natwe dufite iyo muco gutekereza ko ibintu byose bizaba ku bandi twebwe turi abanyabwenge kubera tutavuga cyangwa tuzi ko amashyi kurenza abandi ko bitazagera iwacu ariko se kubirwa wandika wandagiza wandagaza abo ngabo bagufasha useka abo ngabo bafunzwe kandi nawe utaza amaherezo yawe nugeramwo ugasangamwo babandi nugira n'Imana ukageramwo nutabariza jyewe uhise ikigarashi utaranambona niba warasuzuguye abo Banyamerika ntacyo mupfa abo Bongereza ntacyo mupfa warasutse aba ambasaderi bose iriya jet privé muzayikorwamo mwese ibi bintu rero ni ibintu tugomba gutekerezaho twese twavuga duti dufite ikibazo cyo guhora buri gihe dutekereza ngo turavuga kanaka buri munsi azagiye avuga ku giti cye gihe ndavugira ku bantu bari ba freedom of speech niyo dutanze n'ama experience y'ubuzima bwacu tuzajye tumenya yuko nk'ubu ngubu hari abantu benshi batazi yuko hari abanyarwanda benshi bavutse ari impunzi batahunze niyo muvuga n'amagambo yo kuvuga ngo ese kuwe kudataha kuki utahunze ese ubundi jyewe ndataha ko navutse ndi impunzi ko turi benshi ko ari generation nyinshi ubu ngubu bavutse ari impunzi bahunze iki se ko bavutse ari impunzi kuki bo mutabatekerezaho ko ari nabo basigaye ari benshi ariko ugasanga buri munsi ko aravuga amateka aho yaturutse ubundi aho yaturutse twe nta mateka dufite yo guturuka mu Rwanda kandi turi benshi ntaho duhuriye n'u Rwanda hari abagiye bararutabara ariko ntaho twavukiye reka da so kuki mwumva yuko twese tugomba gureportinga mu Rwanda kuki mwumva yuko amateka yacu yose ahera mu Rwanda no ahera mu mico twahawe ahera mu kinyabupfura twahawe ahera mu burere twahawe ahera no mu buhanga dufite n'igitsure cy'ababyeyi n'abana twabyaye ubusi n'abana twabyaye muzababwira ko bahunze u Rwanda n'ababyeyi batararuhunze mumenye kuganira muri rusange mumenye yuko buri muntu wese afite amateka ye yese hari abazi aho baturutse n'impamvu bahagiye hakaba n'abandi bavukiye hari nabo na benshi nabo ngo ni n'ababyeyi mumenye yuko generations zigenda zihindukana mumenye gutanga ijambo abantu bose baganire kandi rero akaba n'ikindi kintu ngiye gusaba narababwiye ko hano ntago abantu baje gushaka ama views jewe ndashaka yuko umugabo yitwa Noble Marara azaza agasobanura ibintu ajya gukora ariya ama space kuko hari ibintu ajya avuga njyewe bikambabaza kandi ntabwo ari byiza yaba kubyo atekereza yaba no y'ibyo yaba arwanya yaba akunda ariko hari ibintu natwe twese dufite rinye ruje tugomba gukoresha mu buzima bwacu twebwe twarabuze twebwe tuzi habakandagiye mu Rwanda abo bakandagira ni bande so ndabasabye rero mu byose yatuvuga ntitukajye twibagirwa yuko abacu bari mu butaka aya ma space ntakajya batesha umutwe murakoze epimate uratwumva cyangwa uravuga narindimo kuvugira kuri mute mvuga nti dusozereza ikiganiro ntago twakwifuza ko kimara amasaha atanu nk'ikejo kugira ngo ejo kuwa gatanu tuzagaruke muze wakoze kumpa ijambo kandi murakoze mwese mubare n'Imana umeze ute guvayari ahise agenda ahise acaho ubu yarahari ntacyo dusozereze ubwo ndasoza ikiganiro siko kizagumizamo ndashaka ngushimire cyane abavuze bose ariko Andrew yavuze nyuma yanjye avuga ibintu byiza cyane nanjye nashaka
ikinyarwanda cyanjye burya kiranda imitamu rimwe na rimwe hari igihe ushaka kuvuga ibintu ariko rimwe ukaba limited ariko yabisobanuye neza cyane yuko bino bintu byaje tubireba buhoro buhoro ariko byabaga kuko biba biri ku wundi uwo ukareba ngo ntabwo bikureba warangiza byakugeraho akaba ari gukanguka wa mugani uvuga ngo what goes around comes around cyangwa se umugani w'abanyarwanda bavuga ngo inkoni kubise mu kibaho ukora iki mze ntabwo nababwiraga nti yavuze ibintu bikomeye cyane avuga ati byaje tubireba turabyihorera ndi ndatekereza mu biganiro byahise nababwiye yuko baje bicaga abahutu ugasa nkaho ntacyabaye kandi ubona ari abantu bishe cyane cyane nge abona ashobora kwibagirwa byanambabaze bikanira n'ubwoba nababaga baje bazi yuko bagarutse baza baje kubaza amazu yabo cyangwa ibiki bakambwira ngo uze kuzagaruka nimugoroba kugaruka nimugoroba rero ngo shefu nibwo ari bo bahari bakabahitana kandi ugasanga ni ibintu biri okay ukumva ngo kiriya cyari cyaje bagihitanye kiriya cyari cyaje bagihitanye umuntu akazira kabisa inzu ye kandi babashutse ngo nibaze leta irimo kubabwira ngo nibatahuke bagire ibyo bintu nibyo byampaye shoke nicyo natangiye gukora iki kubona ntashobora kwemeranya nabyo ikindi abapolisi abo bari abasirikare bakihindura abapolisi bakubitaga abantu ku mugaragaro abantu bakumva ngo biroke ibintu nomo ngo abapolisi bagomba kubita ibi rero byaje yabivuze neza byaje tubireba turabihorera n'ubu ngubu biracyahari hari aho bibaho abandi bakanguka ariko nabo bibabayeho bakagumana izo soni nkaho bakabaye professional kamenya ngo iba hari ikibaye ku munyarwanda uwo ari we wese ariko n'abamuzi n'aba ntamuzi yaba ari ibiki nanjye kiba kindeba ngomba guhaguruka icyo kintu nkakirwanya nivuye inyuma ikibazo cyamara gukemuka byagira ibiki then ubwo ngubwo mukazashobora gukora iki akaba aribwo dusotinga twebwe tugasotinga idiferensi zacu ariko hariho minimamu ni uguhohotera undi munyarwanda minimamu ni ugutatira amahame y'ubumuntu kuko nge nangana na epimake ntabwo ushobora kuvuga ngo epimake nagire ikimubaho ngo nishime cyangwa se mwifurize ko abaho niko abanyarwanda bameze kuko ari abantu bumvaga ngo bafitiye umujinya abahutu cyangwa nibo bari muri leta bumvaga ibibabayeho nta kibazo batazi yuko akamenyero barimo gukora bizagaruka nabyo ya nkoni ikubise mukeba wawe nayo bazayikuraho bakayigukubitisha niko byagenze rero ntibyatinze n'abatutsi nabo batangira kubibakubitisha so ibyo Mushambo yabishimangiye yakoze cyane ndumva twagize ikiganiro cyiza Gavayeri avuze neza avuga ati nyamuneka space ntizikaduteshe umutwe ibivugira ku ma space y'ahandi n'ibiki ntizikaduteshe umutwe Gavayeri ibyo uvuga nibyo abantu n'ejo nibyo twavugaga biriya byarimwe kuresponding kubabaza ariko otherwise nta mwanya uhari wo kujya mu byondo n'abandi cyangwa ngo wumve ubwo burozi nyine babohereza ari uwo bwise uburozi babohereza kandi nibyo barakubwiye ngo ijambo burya riba ribi kurusha n'imbunda ahenshi ideoloji ishobora kuba mbi cyane kurusha n'imbunda kuko kuyirimbura ideoloji birakomera imbunda ishobora guhita uyihagarika immediately now ndashaka rero ngo mbashimire mwakoze of course David nawe yakoze kuri biriya bitekerezo yaduhaye ndabasaba yuko mwabidigestinga mukareba abafite izindi ntuza mwakongeramo mukazongeramo abashaka kugabanya ngo ibi tukabiganiraho hanyuma twarangiza rero tukagafata tugatangira guha buri munyarwanda akajya yireba kuko ibyo bintu byose munyarwanda uko ari icumi cyangwa n'ibizabyongeyeho cyangwa byagabanyutseho bose abanyarwanda tubireba kimwe kandi twese turabishyigikiye bibe nka starting point ndumva rero
ipimake ntatinze nkuko mvuze twatinze ejo abantu bari baratinze bararirahe twasohereza aho ngaho mbashimira cyane ubwo nka gusubije jambo hanyuma warangiza ukayiki.